rwose nshuti z'umusaraba ndu mu Kristo ariko sindi mu Kristo wemera yuko kubyara abana benshi ari byo bizanjyana mu ijuru ahubwo kubyara abana benshi sometimes bizanambuza ijuru kubera ko mu nshingano Imana izambaza mu nshingano z'umuryango kandi nicyo gikomeye cyane nzanabazwa kuko ijuru riri mu rugo iwanjye ni naho ritangirira urugo rwiza rugereranywa n'ijuru rito mu ijuru rero kugira ngo nzinjira nuko nzabanza gukorera neza rya juru ritoya nahawe kuko aho ngaho ni muri stage ariko kuringaniza urubyaro ziko hari abantu babifata nk'icyaha bakanabivuga bamwe mu banyamadini yewe ndibona bisobanure ko Joel naravuga ngo iyo ngeze mu bijyanye n'iyobokamana no kwigisha abaturage cyangwa se no kwigisha abantu sinjya ntinya kuvuga ikintu mu izina ryacyo iyo umbwiye ngo kuringaniza urubyaro n'icyaha ngo mbanisha abana none se buri kwezi ko njya mu mihango nabwo mbanisha umwana ubwo rero niba ari ukwica Imana yamaze kwica nayo kuko niba buri kwezi njya mu mihango n'ubundi icyo nkora ni ya ntanga yanjye mbuza guhura n'intangangabo ngo zireme umwana ntabwo rero nishe kuko Imana yashyiriyeho kujya mu mihango buri kwezi kugira ngo icyo gihe iyo ngeze aho ntanga urugero inka nta bwenge igira Imana yayikoreye tayimutebo yo guhura n'umugabo ikaba yahita ihaka cyangwa se yima inkoko kuko nta bwenge igira Imana yishyireho timetable iyi igihe cyo guhura n'isake kugira ngo habeho kuremwa k'umuntu ariko jyewe Liane kuko kuremwa kw'inkoko ariko jyewe Liane kuko ndi umuntu yampaye ubwenge yandemye nkayo yampaye ubwenge bwo gutekereza nkamenya igihe ngomba kuzanira umwana wanjye ku isi n'igihe kitari ngombwa cyo kutazana wa mwana ku isi nicyo gituma rero yambwiye ngo gira ubwenge ningira ubwenge harimo kwirinda kuzana umuntu ntateguye cyangwa se ntazabasha no kugira gute no kuremera Pastor François nawe ati reka ngire icyo mbivuga uruhande rumwe hari ibyo bemeranywa nabo ariko hari n'utundi tuntu njye gutekereza reka mpere kuri iki cya nyuma cyangwa se uburyo bwo kuringaniza imbyaro ahangaha kiraza no kudusaba kureba uburyo bikorwa Tuti bakunzi ba iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kubimenyera cyangwa mugenda mubidusaba yuko tuzajya dutumira abantu batandukanye kugira ngo tuganire kuri topic runaka ibushize murazi yuko twaje tubabwira ku kijyanye na divorce tunababwira ndetse ku kijyanye n'ubuhanuzi n'abahanuzi mwarabikurikiye mwarabikunze twagiye dukuramo ibyifuzo byinshi mwagiye muduhereza inama zanyu ni nziza cyane kandi twarazigiye tuzishima rero ndagira ngo nongere babwire yuko nubundi nongeye nyine guteranya abantu batandukanye kugira ngo tugire ibyo tuganira please ndagusaba kugira ngo wowe uzajye ureba ibi biganiro ujye ubiha abandi kugira ngo bigere kure kandi don't forget gusubscribinga ndetse no kulikinga kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda neza aba bantu rero turi kumwe ndagerageza kugenda mbababwira abantu rero turi kumwe batandukanye uri ku ruhande yaraza ubwo nzajya avuga arajyazamura kugira bamenye arinde uriya yitwa Pastor Habimana François ni umupasiteri uzi ibintu byinshi bitandukanye wakoze mu by'amahoteli afite ahantu ahuriye na topic tugiye kuza tuganira hirya ye cyangwa iruhande rwiwe hari umusore yitwa Mupenzi Eric uyu nguyu arangije masters mu ya economy mu Bushinwa nawe afite ahantu ahuriye na topic turibuze kuganiraho araza kudufasha cyane ni umukristo mwiza cyane turi kumwe hano na umukobwa ni yitwa Ange Rehema uyu nguyu yiga masters muri Polonye uyu nawe afite ahuriye cyane na topic tugiye kuza kuganira masters ni muri economy cyangwa mu bintu bijyanye n'ibyo ngibyo njewe uri gupresenta kino kiganiro nitwa Sengurebe Jewe tumaze kumenyerana cyane muri abakunzi banje turaziranye kandi mugenda mumfasha mu nama n'ibitekerezo no kunteza no kuntera inkunga nyinshi Imana igiye ibahereza umugisha hano ku ruhande hari umu mama
ni wa mama mukunda cyane yitwa Niyo Nagira Eriane uyu nguyu ni umuvuga butumwa akaba umucuruzi cyangwa rwiyemeza mirimo nyine n'umuntu utoroshye nawe ufite ahana huriye na topic turi buze kugenda tuganira n'ubundi arongera dufasha nk'uko mumaze kumumenyera ku ruhande rwe hari umupasteur yitwa Niragire Jackson n'umushumba w'itorero ryitwa igicaniro cy'amahoro igicaniro cy'Uwiteka nawe ari buze kudufasha n'umupasteri aba uzi ibintu byinshi ufite wize theology ari buze kudufasha kugenda duhuza neza ibyo tugiye kuganira uti rero noneho ni ibiki tugiye kuganira rero bakunzi ba Iyobokamana TV uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikintu bita ngo Iyobokamana n'ubukungu cyangwa ubukungu n'itorero ni gute ubukungu n'itorero bigendana ni gute Iyobokamana rihura n'ubukungu turi buze kugenda tubidevelopa cyane kandi biri buze kugenda neza aba batumirwa rero nibyo bari buze kugenda badufasha Imana rero nibaha umugisha twatangiye rero ubu ngubu mbere yuko rero turi buze kugenda wenda twinjira tubaza ibintu byinshi turabanza dusobanukirwa ubundi yuvuze ngo Iyobokamana Iyobokamana niki nje birandaza kubaza bamwe muri bano ba pasteur duhere wenda kuri Pastor Francis atubwire yumva Iyobokamana gute Iyobokamana niki ubundi mbere yuko wenda tuza tugenda tunamenya wenda Eric tumugeraho nawe aza kudusobanurira ngo ubukungu niki kugira ngo dutangire none tubivugaho ariko twasobanukiwe icyo ari cyo Iyobokamana muruhurire cyangwa nihuriro cyangwa se by'imyizerere itandukanye y'abantu tuvuge bamwe bemera Imana ariko mu buryo bwabo abandi bemera Kristo abandi bakemera Muhammad abandi bakemera Imana y'u Rwanda n'ibindi gutyo gutyo Iyobokamana rero ni urwo ruhurirane rw'imyizerere itandukanye Pastor Jackson abyumva gute Iyobokamana Iyobokamana no kwizera abantu basangiye bizera Imana ijambo Imana riri rusange ariko njyewe nizera Imana ariko ndi umukristo bivuze ko nizera Imana mu butatu nizera Imana Data nizera Imana Mwana n'Umwuka Wera rero muri iryo Iyobokamana no guhishurirwa neza Imana yaremye ibiriho ibyo tureba ndetse n'ibyo tutareba abo rero nibo babahurira ahantu bakitwa itorero runaka bashobora kwitwa iziniri abandi bakitwa iziniri ariko twese tugahurira ku Mana ariko mu kwemera abantu bakagenda bagira umwihariko wabo bitewe no gusobanukirwa ubwo bishatse kuvuga yuko Iyobokamana wenda abantu bavuga ngo bari muri domaine y'Iyobokamana ni abantu bari mu madini cyangwa amatorero yemera ubutatu butagatifu nicyo washatse kuvuga ubwo byaba ari byo no ari abantu bemera Iyobokamana bemera Imana nk'uko mugenzi wanjye abivuze bakemera Imana gihanga bakemera Imana ryangombe bakemera Imana y'u Rwanda aba barabizi bize mu bihugu bitandukanye bakemera ibigirwamana ariko twebwe iyo tuvuze Imana tuvuga Imana ya Isirayeli Imana ya Isaka Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo ifite itandukanye hari iyo uvuze ngo Imana niyo mpamvu umuntu agomba gusobanukirwa ngo Imana yihe hanyuma rero iyo umuntu yamaze kuyimenya nibwo ayiyoboka iyo yayiyobotse rero agendana n'imyemerere iyo Mana yayobotse impamvu iki ngitinzeho bakunzi ba Iyobokamana TV bakunda kunkambana cyane ubwo murakoze cyane gusobanura Iyobokamana ari iki hari nk'igengera gutya nkazana umutumirwa wenda nkazana nkuri uvuga ngo Imana y'u Rwanda ni urugero cyangwa uvuga n'indi Mana itari Imana yo mu ijuru ubwo ndavuga Imana ihuriye kuri bwa butatu bakankambana ati noneho ibintu wakoze ni ibiki aba bantu uri kuzana hano ku Iyobokamana yabahuriye he nabyo murumva ko Imana ni nyinshi Iyobokamana rero nzajya nkora ibiganiro cyangwa nkazana abantu wowe uzajya ushungura umuntu umujyane muri domaine y'Imana wemera ariko njyewe mba ndi gukora Iyobokamana nyine nk'uko ariko kazi kanjye se ko byumva wera njye niko mbyumva ku giti cyanjye kubera ko ntabwo wowe ushinzwe gutoranya ibiganiro ukoresha kandi iyo ubikoresha ntabwo uba urimo ubwira abantu ngo nimukurikire uyu nguyu ahubwo ubugira ngo muri bya bindi byinshi twumva n'ibyo tubimenye noneho jyewe nshyire ku nkoko ngo sore nshungure inkumbi zijugunye zigarana amasaka hari abanyohereje ngo kujya mbanza ngo gusenga ngo menye ngo Imana imbwire ngo abantu ndibuganirize nababwira nti reka da ntimwebwe mu byumva ahubwo kuko kuri YouTube hanyura ibintu byinshi
ni mufite gahunda yo gusenga ahubwo mumenye uburyo mushungura ibyo mubwirwa aha iyo bahitamo reka tuve kuri definition y'iyobokamana cyari cyo noneho tuze kuri ubukungu tugiye kubikombina Eric nk'umuntu wenda w'inararibonye dufite hano ubundi iyo bavuze ngo ubukungu ni iki wenda ko umuntu ukurikiye iki kiganiro okay murakoze cyane muri make ya ubundi iyo tuvuze ubukungu twa tuvuze ibintu byinshi muri rusange ubukungu ni ubuzima bw'igihugu ni ubuzima bw'umuntu ni ubuzima bw'amatorero muri ko nuko muvuga bw'iyo bukamana ariko bugizwe n'ibice bitandukanye twashobora gusangamo uburezi tugasangamo ubuzima tugasangamo ubuhinzi ndetse n'inganda ibyo byose akaba ari byo bitanga imibereho ya muntu cyangwa se imibereho y'igihugu cyangwa se imibereho y'itorero iyo tuvuze ubukungu tubyumva wenda mu buryo bw'amafaranga ariko iyo tuvuze amafaranga ava hehe ava muri ibyo ngibyo byose navuze ava mu buhinzi ava mu nganda akava mu burezi akava no muri no mu buzima muri rusange ubukungu rero nicyo kintu bisobanuye nta n'ikindi kintu wavuga ugiye hanze y'ibyo bintu yego anje nawe kubyumva yego cyo namwunganiraho nuko iyo tuvuze ubukungu ni umutungo rusange w'igihugu cyangwa w'umuntu ku giti cye yaba ugaragara n'utagaragara urya n'ubwenge ngewe nshobora kuvuga ko ari umutungo umuntu afite cyangwa se ubumenyi runaka nk'uko yavuze kwiga cyangwa ubuzima ibyo byose byashyirwa mu bukungu byose byashyirwa mu bukungu mwabyumvise rero noneho rero twavuze tuti uyu munsi ikiganiro cyacu kirashingira rero ku kuvuga kuri iyobokamana n'ubukungu ikibazo wenda cya mbere ndibuze kubaza ubundi hari ikibazo abantu benshi bakunda kubivugaho cyane bamwe ugasanga baravuga abayobozi b'amadini bamwe ntibabyigisha abandi bibereye mu byo kujyana abantu mu ijuru abandi bimeze gutya na gutya ugasanga babivuzeho uburyo butandukanye ariko wenda impamvu bamuje abantu bameze gutya cyangwa batandukanye mu myumvire n'ibitekerezo n'abantu bajya bagenda babyumva neza ubundi iyo tuvuze ngo ikiganiro ngo ni deba ni ikiganiro mpaka ntabwo bishatse kuvuga nshobora no kuza njyewe njye impaka wenda na runaka atari ukuvuga ngo ni uguhangana ngo ni ukwangana cyangwa ngo wenda ngo iyo myizerere ndi kuvuga ni nayo mfite ahubwo ari ukugira ngo umuntu wese dukore challenge ku buryo umuntu wese agenda asobanukirwa ibyo bintu turimo tuvuga ikibazo cya mbere rero ndibuze kubaza cyangwa ndi turi bugende wenda tuganiraho ni ukuvuga ngo ni uruhe ruguhari rw'amadini mwite ku iterambere ry'umukristo ndetse n'igihugu muri rusange birumvikana ko iyo umukristo yateye imbere nyine n'igihugu kibyungukiramo itorero rikabyungukiramo noneho itorero rero cyangwa idini rifite uruhare ki kugira ngo umuntu umukristo waryo atere imbere ndetse ateze imbere n'igihugu cye muri rusange ndahera kuri Eric rero n'ubundi ni wa mu ekonomiste uri buze kugenda adufasha tukagenda twumva n'abandi ndaza no kwa pastor no ku bavangeliste n'ahandi nyine nk'uko twese turi kugira ngo tugende tugana duhana amagambo okay murakoze muraza kumva baranifashishe ingero wenda aho umuntu ashobora kugenda akabona ibihamya wenda by'imibare runaka mu buryo bworoshye ukoresheje Google cyangwa se n'izindi social media wenda tuvuze ku ruhare rw'amatorero cyangwa se ku ruhare rw'amadini mu iterambere ry'igihugu ushobora kuvuga wenda kwifasha nk'igihugu cya Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri uyu munsi bagaragaza imibare y'uko amadini yinjiza triyari imwe na miliyari 200 mu gihe cy'umwaka ayo mafaranga cyangwa se ubwo bukungu bwabwinjiye bukubye inshuro 10 kampani za mbere zo muri Amerika ushobora gusangamo izo za Google ushobora gusangamo za Apple cyangwa se Amazon ni ukuvuga ngo rero ibyo ngibyo uzasanga amadini afite ibitaro uzasanga afite amashuri uzasanga akoresha abantu abo bantu akoresha babahemba umushahara bakagenda bakishyurira abana babo uzasanga bafite abavolonteri uzasanga bafite amashami
agenda afasha abakene ajya kwa muganga akita ku barwayi mbese muri rusange ku buryo bigaragara ko amadini afite uruhare rukomeye mu buzima bw'igihugu kuko iyo tuvuze amadini tuba tuvuze umuryango muri rusange kuko ayo madini agizwe n'umuryango kimwe n'uko igihugu kiba kigizwe n'umuryango tuvuye muri Amerika tukaza hano urumva urugero duhaye n'urwo muri Amerika reka twivugire mu Rwanda rwacu turimo rero sasa n'uruhe ruhare rw'idini n'itorero ryo mu Rwanda ku iterambere ry'igihugu cy'u Rwanda noneho sasa rero okay tugarutse hano na muri Afrika muri rusange cyangwa se mu Rwanda dushobora kureba ko naho ibyo bikorwa bimwe bihari nk'amashuri amavuriro ndetse ayo madini muri kuvuga ni nayo atanga abakozi muri mu makampani amwe ya leta cyangwa se amakampani y'abikorera nabo bafite uruhare cyangwa se contribution batanga ku musaruro w'igihugu ariko tugende nanone ku miterere ya Afrika wenda n'abantu dufite cyangwa babigisha iyobokamana n'icyo wabagambiriye ushaka kubonamo kote ebyiri cyangwa se impande ebyiri bavuga twenda amadini bitewe n'uwigishije n'icyo yashaka kugeraho haraho ashobora kwigisha inyigisho igatanga ibisobanuro cyangwa se ikafekta abantu igihugu mu buryo buri negatif wenda urugero ahangaha natanga niba wenda tuvuge tuvuze ngo dukore tubike ubutunzi bwacu mu ijuru ata aho ingese aho abajura bataba ni inyenzi zitagera mu byukuri ntabwo ushobora kubisobanura umuntu umubwire ngo ibyo bintu ndabikaye gutsinda bakana nibagana amabanki bakagana cyane ko ubwiye gutyo ahita yumva ko atagomba gukora ahubwo agomba kwiyegurira umurimo w'Imana yego kandi ukirengagiza ko umuntu uri kwigisha afata ibyo wamwigishije uko biri ndetse akanakwizera ko ibyo umubwiye bizamugirira akamaro bigahindura ubuzima bwiwe none waramwigishije wirengagije ko umuntu wigishije aba mu buzima busanzwe afite inyama n'amaraso aho ugashaka kumwereka ko agomba kujya kuba mu ijuru tutari twamenya aho riba gusa yenderera hari ariko hari igihe cyo kujyayo n'igihe cyo kuba mu isi kandi tugomba kuba mu isi turiho dufite inyama n'amaraso kandi Bibiliya ivuga ko roho nzima itura mu mubiri muzima umubiri muzima ugizwe n'ibiryo ugizwe no kunywa ugizwe n'isuku no kwambara ibyo bintu bikaba bisaba amafaranga aturuka mu gukora yego arakoze cyane reka twumve Eliane icyo babivugaho arakoze cyane Joel genda bivugaho nk'umukristo bivugeho nk'umucuruzi kandi nongera bivugaho nk'umuvugabutumwa no kuvuga ngo ubundi itorero ryakabaye ari umusemburo w'iterambere kubera ko iyo twamaze kuyoboka amadini hari ibintu bimwe dusiga byagatumye tudatera imbere iyo wateye intambwe yo guhaguruka ukajya mu idini hari ibintu bimwe na bimwe byagutwariraga amafaranga cyangwa se byakudindizaga mu mikorere yawe uba wamaze kwiyambura numva rero nk'umukristo ahubwo ari wo mwanya wo gutera imbere cyane kuko niba urugero wanywaga inzoga iyo winjiye mu idini inzoga urazireka ya mafaranga wanyweraga inzoga okay ngo biterwa n'idini iryo ari ryo ye ubwo jye mvuze ku ruhande rwanjye murazi sinjya nkunda gutanga ingero aho ntari yego niba hari inzoga wanywaga ya mafaranga waguraga za nzoga abagiye muri economy yawe ajya muri saving account mu kwizigama ubwo nashakaga ikinyarwanda nabikoreshamo iyo amafaranga ahita ajya mu kwizigama hanyuma ikindi hari n'ubundi bumenyi wiyongera noneho tukagira na cya cyizere cyo mu madini ubwo ngeze mu ivugabutumwa cyo duha abakristo bacu tubabwira ngo Imana iratubwira ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yawe aho nkagaruka mvuga ngo kwizera kwanjye ni nako kuzatuma ntera imbere kuko niba Imana yarambwiye ngo Eliane nzaguha umugisha nkaba nizera ko wa mugisha nzawuhabwa iryo ni isomo nsanga mu itangiriro aho Imana yabwiye Aburahamu ngo nzakugira ubwoko bukomeye nzaguha umugisha kandi nzaha umugisha imirimo y'amaboko yawe icyo gihe iyo ngiye gukora ya mana yanjye nizeye niyo ngira nyambere
nkabasha no kugira gute kuba ariyo ndagiza ibyo ngiye gukora byose. Hanyuma iyo ngarutse mu kitwa gutanga, hari icyo Eric yavuze ngo nimubitse ubutunzi bwanyu ngo hatagira ingese n'inyenzi. Jyewe ndakigarukaho. Ndakigarukaho mvuga ngo uyu munsi iwacu mu itorero iwacu dufite teme uku kwezi kwa munani. Dufite teme ivuga ngo gutanga nko kuramya kukuri. Aho ngaho haraho Imana yasabye Aburahamu ngo ntambira umwana wawe Isaka, wa mwana wawe w'ikinege umufite. Aburahamu kuko yarazi ko Isaka yamuhawe n'Imana, kandi kamubwira yuko muri Isaka ariho izamuhera umugisha, ari naho azabera sekuruza w'amahanga. Yizeye yamutumye afata Isaka mujyana kumutamba, bivuze ngo yaramuhaye Imana. Amugejeje ku musozi Moriya yaragiye kumutambira, Imana yisireba kwizera kwa Aburahamu. Ntabwo yemeye ko Aburahamu yica Isaka, ahubwo yisimuye ikitsimbura Isaka. Nkagaruka nkajya kureba n'abandi, ningero nyinshi natanga nuko umwanya ari mutoya. Iyo utangirira Imana ariko please ntubitange nko mu gikristo cy'uyu munsi. Uyu munsi ari yana nshobora gutanga miliyoni kugira ngo pastor anyiceze ko wivuguruje. Oya, ubwo ndashaka kubivuga mu gikristo nyacyo, apana mu gikristo cy'uyu munsi. Hari abantu bamwe badatanga kubera ubundi se wenda tutararengaho ubundi gutangira Imana uhande, kuko Imana ntituyibona yaje ngo uyihereze ubigenze ute kuvuga ngo wahaye Imana. Uyu munsi Joweli nubwo utari umupasiteri ariko uri umukozi w'Imana, mfashe ibihumbi ijana nkabigutwerera kugira ngo iyo Bakamana TV ibashe kugeza ubutumwa ku bantu benshi, mba ntangiriye Imana. Kuko ya amafaranga nguhaye hari ibikoresho bimwe uri buguremo bibasha gusakaza ivuga butumwa rikagera kure. Uyu munsi mfashe Eric yarafite wenda urugendo rw'ivuga butumwa, cyangwa se hari umuntu agiye gufasha urwaye, kandi uwo muntu akeneye inkunga, kandi nabwo Eric ari bubashe kumuvuza wenyine. Ngakora mu butunzi Imana yampaye, ngahereza Eric genda urwaze uyu muntu, mba mpaye Imana. Nubwo ngo guha Imana si ukuyohereza mu ijuru, si no gucukura ngo nyatabike hari hasi, ni ukuyakoresha igikorwa kimwe mu gisakaza ivuga butumwa rikagera kuri benshi. Ni byiza cyane. Turacyari kuri cya kibazo nyine kivuga ngo ni uruhe ruhare rw'amadini cyangwa n'amatorero nyine mu iterambere ry'umukristo ndetse no ku gihugu muri rusange. Reka twumve icyo Pastor Jackson abivuga. Murakoze. Ntabwo njya kureba bagenzi banjye uruhare rw'amadini mu iterambere ry'igihugu. Ikintu cya mbere mu idini dukora cyangwa mu itorero bihera mu kwigisha. Buri umukristo wigishijwe aba umuturage mwiza, kandi akaba n'umukristo mwiza. Uko iyo urebye ibikorwa leta ikora byunganira iby'itorero, ni abafatanyabikorwa. Umuturage mwiza watanze, wigishijwe kwiteza imbere, wigishijwe kuzamura igihugu cye, tanga mitiweli, gukora umuganda, kuzamura abari, kwita ku bana be, kubajyana mu ishuri, iryo ni iterambere ry'igihugu kandi n'iry'itorero, kuko wa mukristo yagize roho nzima mu mubiri muzima. Rero ngarutse ku cyo mwene data yavuze, dufite inyigisho twakiriye mbere zikenesha abakristo ari nabo baturage z'abamisiyoneri bigishaga umuntu ngo kizwe ujye mu ijuru. Umuntu akareka gukora akavuga ngo ndakijijwe njye kujya mu ijuru, yanabona n'utwaye imodoka ngo ni ibya bisi, yanabona n'uzamuye inzu ngo ni iby'abapagani ngo biratuzasi ngo telefone ngo n'ibindi ngo singombwa. Ariko mbere y'uko wa mukristo ajya mu ijuru aracyari mu isi, kandi ntabwo ari bujye mu ijuru uwo mugoroba. No, umwana we akeneye kujya ku ishuri, kandi ijuru ritegura uri hano. Bisobanuye rero uruhare rw'amadini ni ukubanza kwigisha abakristo mbere y'uko ujya mu ijuru uri mu isi. Kandi mu isi hari ibyo ukeneye. Ukeneye kubaho, ukeneye kwiga, ukeneye kurya, ukeneye kwambara, bya bindi. Rero ubu inyigisho ziriho muri iyi minsi zarahindutse, kuko nabivuga muri iyi generation yacu turimo. Twamenye yuko mbere y'uko umuntu ajya mu ijuru ariko akiri hano mu isi, kandi biri mu isi urabikorera. Manu ntikimanuka ngo itibuke. Kandi twamenye yuko umukristo gutunga imodoka nziza si ubupagani, kubaka inzu nziza, umwana we akiga mu ishuri ryiza si ubupagani. Iyo myigishirize rero yigenda ihinduka bitewe n'ibihe tugezemo. Ariko twarakererewe cyane kuko hari ibyo twabanje gutegurwa kugira ngo ni iby'abisi, ni iby'abapagani, ni iby'abatazi Imana, ariko si byo.
sibyo iyo usomye ijambo ry'Imana Imana irabyemera ko umuntu atunga erega ijambo agakiza ni ijambo ry'ikigira ikiryitwa sozo risobanuye gukira ibya gukira indwara no gukira ubukene rero umukristo agomba kubikira byo iyo yakize kimwe kindi ntagikire ntago biba byose ntago biba byose anje nawe ati nange hari uko mbyumva nkuko babivuze uruhare rwa mbere rw'amadini mu iterambere ry'igihugu runaka ubundi rihera mu myumvire donc idini ikintu cya mbere rigomba cyangwa se rikoraho cyane ni imyumvire y'abakristo ari nabo nyine abanyagihugu ari nabo baturage b'igihugu runaka rero ibivugirwa mu nsengero cyangwa ibikorerwayo bigira uruhare cyane mu myumvire mu guhindura imyumvire y'abanyagihugu ari nabyo bituma bahindura ubuzima bwabo bwa buri munsi icyo twita lifestyle mu cyongereza ibyo rero nirwo gye ruhare numva rukomeye cyane ndetse nabigisha nkuko pastor amaze kubivuga bakwiye kwitaho cyane ego wenda turi ku iki kibazo umuntu ashobora kwibaza pastor yagerageje kubikomoza aho gatoya ariko ntabwo yabisobanuye neza ese ndetse na Erika yabivuze ese noneho turi kuvuga uruhare rw'amadini mu iterambere ry'umukristo ndetse no n'igihugu nyine kuko uyu mukristo yateye imbere niwe mu tura Rwanda niwe munyagihugu n'ubundi ubwo byose n'igihugu gitera imbere ariko se ni izihe nzitizi zituma amadini atagira uruhare rukomeye cyangwa atamagisimiza umumaro wayo kugira ngo umukristo atere imbere cyangwa n'igihugu ndetse kibyungukiremo gitere imbere ni izihe nzitizi cyangwa navuga ngo ese idini nta ruhare ahubwo rishobora kuba rigira noneho mu gihe twari turyitezeho yuko rigira uruhare mu iterambere nta mwe mu madini noneho yabagira ahubwo uruhare mu iteranyuma ry'umukristo rereka bari ko byita contraire biterwa n'iki byo bituruka gukira ndongera na adresse ijambo kwa Eric oke murakoze Joel mu byukuri ntekereza ko wenda tujye tuvuze muri Afrika muri rusange ku rwego rw'isi bafata nk'umugabane wasigaye inyuma iyo tuvuze gusigara inyuma ntago ari umurongo tuba dutonze wenda tujye turi inyuma ahubwo twasigaye inyuma mu rwego rw'iterambere yego aribyo bukunze nubwo nawe twarasigaye inyuma mu rwego rw'iterambere natwe ubwacu abaturage ba Afrika bivuze ko tukiri inyuma ayo madini arahari nibyo turanayashima turanayakunda kwa ko adufasha kubaho adufasha guhosha amakimbirane ariko ku bantu batwigisha nabo ntekereza ko bakagombye kujya batekereza cyane bakavuga ati kubera iki uwo mugabo nasigaye inyuma kubera ko ni bamwe bafite uruhare runini mu kwigisha abaturage mu kwigisha imiryango guhura nabo ndetse abaturage bizera abo babigisha bo madini abapasiteri abapadiri kurusha izindi nzego za leta bisobanuye ko niba abo bantu bashobora kuba abo bapadiri abo bapasiteri batandukanye no kumva ko twasigaye inyuma bisobanuye ko tuzaguma tugasigara inyuma ariko niba bafashije izindi nzego za leta bakavuga bati wena nk'ubu ngubu hari ikintu gihangayikishije leta si natinya kukivuga cya family planning kuringaniza urubyaro usanga leta irabwira ati muringaniza urubyaro abandi bati umwana wanjye wenda kuzaba minisitiri wowe nawe kuzakurikizaho kandi ntareba ese afite ahantu hangana gereka no kubabwira yuko kuringaniza urubyaro ari icyaha ese ahangana gute icyo mugenzi wanjye Eliane avuze abapasiteri bakabwira ati nuringaniza urubyaro uzaba wisha abana badahari cyangwa se abana baje kwica abo wabyaye imbere kugira ngo uburwa kubera ko wabuze kubarira cyangwa se bazajya mu muhanda bakaba umutwaro w'igihugu ikindi ubona navugaho nuko amadini nta dini rimwe najya gusengeramo ngo numve bari kubwira abakristo babo ngo babwire bati wenda mushobora kwishyira hamwe mugakora koperative nkuko leta ibidushishikariza tukiteza imbere abana bacu barangije amashuri tukabaha akazi abakeneye stage bakayikora ndetse n'imiryango yacu ikabaho neza muri rusange aha Eliana ati mfite icyo mbivuga njye ndavuga kuri bibiri asorejeho icya mbere ngiye guheraho n'icyo asorejeho bwa nyuma ngo ntaha ntarajya gusenga
basange byibuze barakoze amakoperative abwira abantu ngo nimwishyire hamwe tubereke icyo dukora ntabwo naje kwamamaza idini cyangwa se sinaje kwamamaza itorero ryanjye ariko nanjye ndayaza abikora ariko ndeka ntanga urugero iwacu twebwe iwacu dufite ihuriro ry'abacuruzi ku buryo no mu misozi irindwi dufite mu itorero ryacu harimo umusozi wa business harimo umusozi w'imiryango harimo umusozi wa media nk'ibi ngibi Joel akora harimo umusozi w'iyobakamana n'indi dufite imisozi irindwi iyo misozi uko ari irindwi umushumba wacu tuzanira abarimu kandi b'inzobere baturutse muri iri amigabane yateye imbere bakaza kutwigisha uburyo uwo musozi wacu twawuzamukiramo tugateza igihugu cyacu imbere tugateza n'isi yacu nta guceye mu ijambo wenda urumva ati dufite ishyirahamwe ry'abacuruzi uriya mukristo noneho we uri hasi sibyo uri kucyavu niko reka bari kumvuga byita wenda yego we bamumuteganyirize urumva naho ufite ishyirahamwe ngo ry'abacuruzi urumva mwaje mwateye imbere ntabwo ari ukuba ngo nabateye imbere yitwa Authentic Business Club na wa wundi ucuruza agataro na wa wundi utaragatangira ariko ufite igitekerezo cyo gutangira business uwo nawe tumuha ikaze ndetse tukabanza tukanamwigisha ni gute watangirira kuri cya gitekerezo ufite ukaba wagera ku rwego rwo kuba umucuruzi nicyo iyo club imaze hanyuma ngaruke kuri cya kindi cya family planning rwose nshuti z'umusaraba ndi umukristo ariko sindi umukristo wemera yuko kubyara abana benshi aribyo bizanjyana mu ijuru ahubwo kubyara abana benshi sometimes bizanambuza ijuru kubera ko mu nshingano imana izambaza mu nshingano z'umuryango kandi nicyo gikomeye cyane nzanabazwa kuko ijuru riri mu rugo iwanjye ni naho ritangirira urugo rwiza rugereranywa n'ijuru rito mu ijuru rero kugira ngo nzinjira nuko nzabanza gukorera neza rya juru ritoya nahawe kuko aho ngaho ni muri stage ariko urugo rwanjye ni stage kuringaniza urubyaro uziko hari abantu babifata nk'icyaha nicyo ngiye gusobanura bakanabivuga bamwe mu banyamadini njyewe ndibona bisobanure ko Joel narwiye ngo iyo ngeze mu bijyanye n'iyobokamana no kwigisha abaturage cyangwa se no kwigisha abantu sinjya ntinya kuvuga ikintu mu izina ryacyo iyo umbwiye ngo kuringaniza urubyaro n'icyaha ngo mbanisha abana none se buri kwezi ko njya mu mihango nabwo mbanisha umwana ubwo rero niba ari ukwica imana yamaze kwica nayo kuko niba buri kwezi njya mu mihango n'ubundi icyo nkora ni ya ntanga yanjye mbuza guhura n'intangangabo ngo zireme umwana ntabwo rero nishe kuko imana yashyiriyeho kujya mu mihango buri kwezi kugira ngo icyo gihe iyo ngeze aho ntanga urugero inka nta bwenge igira imana yayikoreye tayimutebo yo guhura n'umugabo ikaba yahita ihaka cyangwa se yima inkoko kuko nta bwenge igira imana yishyireho time table iyi igihe cyo guhura n'isake kugira ngo habeho kuremwa k'umuntu ariko jyewe Liane kuko kuremwa kw'inkoko ariko jyewe Liane kuko ndi umuntu yampaye ubwenge yandemye nkayo yampaye ubwenge bwo gutekereza nkamenya igihe ngomba kuzanira umwana wanjye ku isi n'igihe kitari ngombwa cyo kutazana wa mwana ku isi nicyo gituma rero yambwiye ngo gira ubwenge ningira ubwenge harimo kwirinda kuzana umuntu ntateguye cyangwa se ntazabasha no kugira gute no kuremera aha Pastor François nawe ati reka ngire icyo mbivuga uruhande rumwe hari bemeranywa nabo ariko hari n'ukundi kuntu ngo gutekereza reka mpere kuri iki cya nyuma cyangwa se uburyo bwo kuringaniza imbyaro ahangaha biraza no kudusaba kureba uburyo bikorwa nubwo nta muhanga cyane mu bintu by'ubuzima cyangwa by'abaganga ariko by'ibyo bita perire de randome mu kinyarwanda sinzi nayitanga iki iyo uba wishe kuko wishe uwabaye kuko nimba intanga yamaze guhura n'indi ijambo ry'imana muri Yeremiya rirabivuga yibwira Yeremiya ngo nakumenye ucyura urusoro mu nda ya mama wawe ngushyiriraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga bisobanura ngo umuntu atangira kuba umuntu uko intangangabo n'intangangore bihuye umuntu aba yamaze kuba iki ubwo rero ntukoresha purire di randome kuri njyewe bifata nk'ubwicanyi ikindi kimwe n'abakora vatoma hari ibihugu bimwe na bimwe na hano simbizi nimba byaremewe urabisobanura mu kinyarwanda kubera ko abantu turimo kubwira bose ntibumve indimi z'amahanga gukuramo inda hari ibihugu bimwe na bimwe bibyemera mu gihe watwise utabishaka cyangwa nicyo ariko mu myemerere yanjye ya gikristo no mu itorero nsengeramo cyangwa se uko nakuze
gukura mwinda kuri njye n'icyaha kuko waba twise ubushaka waba twise utabishaka kuko kwica ibisaba ko wifu umuntu uzi cyangwa utazi cyangwa umuntu ushaka cyangwa udashaka byo ni ubwo buryo icyo nakongeraho rero kuri bagenzi banjye kuri ibyo bavugaga wenda nkoresheje Bibiliya muri Timoteyo wa gatanu Timoteyo ibice bitanu umurongo wa munani aravuga ngo ugomba kubaho uzi gufata neza umuryango wawe mu gifaransa ni place de ta famille kumenya gufata neza umuryango wawe ukawitaho ukamenya ibyo ukeneye nanjye nyangira ikibazo nimba koko kubwira abantu yuko kuringaniza urubyaro ari icyaha nakibaza noneho kugira abana bari nyabugogo munsi y'ibiraro byo nta cyaha kirimo ni ahantu henshi yabivuga Pawulo yabivuzeho byinshi cyane bamwe nyine baritwazira jambo Imana yabwiye Adamu imureme ngo genda ubyare ngo wororoke wuzurise aho rero icyo nabivuga abandi baraza kumvuga ibyo kuvuga ngo genda ubyare wuzurise Imana yungiraga nde Abraham yabyaye bangahe Adamu yari wenyine n'umugore we ubundi buri wese agira isi ye Imana yabwiye Abrahamu ngo nzakugira ngo nzakugura ubyaro ntungane n'umusenyi wa hehe wo ku nyanja yabyaye bangahe yabyaye umwana umwe urumva ntabwo ari wowe uzuzuza isi wenyine uyu munsi niyo wasigara ku isi bakakubwira ngo yuzuze ntiwanabishobora ibyo niko mbitekereza ikindi nta nubwo njye ntekereza simbizi wenda sinda ariko maze kugenda mu bihugu bikeya nk'icyenda njye ntekereza ku isi yanuzuye ukurikije agaciro k'ubutaka ukuntu abantu barwanira metero imwe y'ubutaka ni ikindi kintu cyo gutekereza ariko rero nkongera nkagaruka nka pasiteri habaho ibyo bita exception sinzi ukuntu mu kinyarwanda navuga ngo ni umwihariko ko ndabigarukaho nk'umunyamwuka nemera ko n'Imana nayo ubwayo itanga abonako ariko ubwo ni urundi rwego rw'imyizerere yo ku rwego rwo hejuru ushobora gusenga Imana ukayibwira ngo nashaka kuzabyara babiri cyangwa batatu Imana yacu dusenga irumva ubwanjye ndi kuvuga mu buryo bw'ispirituwe mu buryo bw'umwuka yego ikindi nanagarukaho nubwo muri kuvuga ku kintu kijyanye n'urubyaro muri Afurika cyangwa no mu Rwanda ariko hari n'ingaruka zo kutabyara nacyo ngenda bivuga mu mpande ebyiri mu bihe bishize mu bihugu by'i Burayi mu makuru mfite bavugaga ko bafite ikibazo cy'uko nta population jeune nta bantu bakiri batoya bafite ubu ahubwo bari kugenda kuzana abanyamahanga muri ibyo bihugu naho rero aho nabwo ni ibintu byo kwitondera ntabwo uri buvuga ngo planning family cyangwa se ngo kuringaniza ibyaro ngo nibyo biratuma ngo ikonomi y'igihugu ngo ihita izamuka ngiye mbyumva no mu bundi buryo ushobora no kugira abantu ariko ibyo nakita main d'oeuvre qualifié abantu ariko bafite iki ubushobozi ngiye ikibazo nkibonamo kuba dufite abantu benshi ariko badafite ubushobozi badafite capacity badaproduisa batagira ikintu batanga nimba ariko mbisobanura sinzi ngenekereza rero ko abantu kuba bakiyongera ariko bafite quality bafite ubwo bushobozi nta kibazo njye mbibona muri centre d'économie ngo Eric abyumva gute uko mbyumva rero yewe ikintu cya family planning ni ikintu gifite akamaro gakomeye mu buzima bw'igihugu yego buri muntu wese abyumve wenda ndatanga urugero nko mu Bushinwa niyo icyo kintu bagikoze neza nibo bantu bafite population nini ariko bagerageje no kuyintegra bayishyira muri active decision ikintu yavuga mu kinyarwanda bayiha imikorere yego ariko barabanje bashyiraho police cyangwa se amategeko itegeko ryemerera umuryango kugira umwana umwe ikintu bifasha umuryango kuba wagira abantu bakira niki rero mu buryo busanzwe natugiye no mu bintu byinshi wenda reka mbaze Eliane ufite abana bangahe abana bane ufite abana bane wa mbere igamo wa kangahe ari mu wa mbere secondaire ari mu wa mbere secondaire okay ntabwo wenda ndigo nkubaza imyaka yawe ariko wenda ushobora kuzagiza mu myaka 50 abana bawe batarangiza na kaminuza kandi ari ugomba kubarihira icyo ndicyo gihewe narwanyije sibyo okay warakirwanyije ko turi kureba hano ubuzima rusange bw'abantu sibyo ni ukuvuga ngo umwana abayeho
ntago ushobaye kumuhaza mu byo kurya ntushobaye kumwigisha n'ukuvuga ngo ntago ushobaye kumutunga muri make n'ukuvuga ibyo bita bigaruka bikaba umutwaro ku gihugu bikaba n'umutwaro ku muryango umwana wawe umwana wanjye wowe niba warabikemuye ngiye ntago nabikemuye kandi tubabana benshi kandi bagomba kubaho bazaza bakwiba cyane niba kwiba leta izabafunga niba funga izabagaburira kandi nange kuyango inyumvishe impamvu yamfungiye umwana bizaba ikibazo ibyo akabagaburiye byakubaka ubundi buzima bw'igihugu kubera iki twebwe nk'abantu ko igihugu ari abantu tutakumvira icyo kintu tugakora family planning ku buryo mu myaka tuvuye niba ufite abana babiri ukabarihira ukajya imyaka 50 bose bamaze kwiga ni ukuvuga imyaka usigaje ni ya saving ni yo gukora ama business matoya ama business y'abana bazaza bagakoramo ndetse n'abandi b'abaturanyi bazaza bagakoramo ibyo ngibyo bifite uruhare runini n'iterambere ry'umuntu muri rusange naho byo kuvuga ngo wenda ngo mu bihugu byateye imbere ubu ngubu wenda ngo bafite nga mendevure nya cyangwa se bafite urubyiruko rutoya rwo kuba rwabakorera ibyo ngibyo wenda ni wabyita nka miss management cyangwa se wenda kuba leta itarigeze yita kuri ibyo bintu ngo imenye ko wenda mu myaka iyi n'iyi population izaba ari ntuya ngo nge imotive abantu mu kubyara wenda tuvuge nko mu Bushinwa iryo tegeko ryarahindutse ubu ngubu bemera abantu babiri abana babiri umuryango bivuze ko leta iba yicaye ikavuga ati wenda mu myaka 30 turabona tuzafite abantu bashaje gusa reka twongere dushake urundi rubyiruko izindi mbaraga z'igihugu noneho bagume muri agitivite aho kugira ngo tugumye tube dufite abantu benshi badakora bateza ibibazo umuryango wabo kandi nabo muri rusange bafite ibibazo yego iyo nuko ndi kubyumva wenda imigenzo yanyuranye yego mwunganiye gatoya ibyo avuze nibyo gusengewe ndagaruka cyane ahubwo ku kibazo cyabajijwe babaza ubaza nimba itorero rifite uruhare mu kuba umuryango cyangwa umuntu atatera imbere yego rwose ari aho ngaho merere njyewe ntekereza ko ikintu cya mbere kibitera itorero uruhare rushobora kugira ngo igihugu kidatera imbere ni inyigisho zigishirizwa mu matorero no kudasobanukirwa bibiliya kimwe cyangwa igitabo gifasha kwigisha kimwe ugasanga umwe aravuga ibi undi araza akavuga ibindi noneho n'umuntu nawe ku giti cye nafata umwanya wo kwigisha ngo amenye ngo ni iki mu by'ukuri cyanditse urugero Eliane yabivuzeho by'amaturo no guturira Imana ugasanga umwe afite uko abivuga akaba umuntu yagenda akajya gusengera ahantu atanazi akamubwira ngo ayo ufite yose nonaha yabavuye guhembwa yazana etanisa ahubwo wasaka yavuga ubwo nari kubiga urakoze cyane nari kubigarukaho ibintu ngo byo gutanga harya niwe wavuze isaka nturiye ni wowe isaka rero noneho yamaze abantu hano hanze ndaje mbigaruye nkikomeza ugasanga wenda wa muntu ubivuze sumuka w'Imana wamuyoboye ntazi nari kwishakira wenda amaramuko wa mukristo agafata ya amafaranga yose akayatamba n'amamodoka urumva ni inyigisho mbi yatanzwe ikontribuye urumva nagera mu rugo wenda asize abana umugore inzara iri kubarya mu kanya basohoye mu nzu ugasanga mbese bitumye adatera imbere ku giti cye nadatera imbere tuvuge ko ari imiryango ijana urumva umuryango ijana ni umudugudu wose biragira n'ingaruka ku gihugu noneho icyo yari yavuze cyo mu bihugu byateye imbere cyo kuba abo batabyara njyewe ntekereza ko nabo byatangiye bashaka wenda gukora family planning bisanzwe babona wenda abantu batagira umwanya wo gukora ahubwo bagira umwanya wo kwita ku muryango kurusha gukora n'abantu bakajya babyara abana bakeya igihe kiragera nk'uko yabivuze ntibacunze neza bigera aho baza gusanga bitagisho donc basanga bafite abantu bakuze benshi kurusha abato yabiba ngombwa ko bafata bo hanze kugira ngo bashe kubakorera rero nacyo ni ikintu kikwiye kwitabwaho nibyo koko ni family planning ni byiza ni gahunda nziza ariko nanone abashinzwe gukora amategeko bagomba kubyigaho cyane kugira ngo mu myaka 30-35 iri imbere tutazahura nk'ikibazo nk'icyo uburayi buri guhura nacyo uyu munsi yego hari icyo ashaka kukivugaho
iki kintu cyo mu Bushinwa mugenzi wacu yavuzeho ndashaka kukigarukaho kigasa nka cya kindi cy'amatora nababwiye kare no kuvuga ngo ubundi bari abakora amategeko bo aricara kareba akavuga ati niki cyagiriraga igihugu akamaro bo bakavuga bakicara bakanuba ngo iyo agiye kuvuga aheriwe akabanza kirebaho we kugiti iki ariko noneho we yabirebye yicaye hariya mu nteko ishinga amategeko nanjye ni nicari wanjye nanarize cya kintu inteko ishinga amategeko yavuzeho kubera ko uriya mudepite utora ari rategeko washobora kuba nafite umwana umwe cyangwa afite batanu ariko Geriane nkareba ngasanga umwe simushaka bitewe n'impamvu zanjye nabo batanu simba ashaka ndashaka bane nkareba n'impamvu nshaka bane cyangwa se nkaza bwano ya ninzabyara batandatu ariko ari ibintu nateganyije nk'ubu urugero hari mwene data yageze kubivuga ati sinkubaza imyaka yawe reka noneho ngiye nyikubwire uyu munsi Eliane agenda cyafite imyaka 33 mfite abana bane umukuru wanjye afite imyaka 14 ubutoya afite imyaka 3 imbere yanjye ndacyafite imyaka igera kuri 12 yo kugera muri menopause nshobora kuzageza muri 40 nkavugana abana banje minyona za bararangije secondaire atangiye kaminuza niba naramuteganyirije neza kaminuza zayiga akora aniyishyurira nkavuga noneho nabyara undi mwana uzajya gutangira primaire umutoya wa gatatu wanje arimo arangiza secondaire wenda ariko ari ibintu nateguye ubundi ntabwo kuvuga ngo kuringaniza urubyaro si ugufunga burundu sino kuvuga ngo ni ukugendera ku itegeko leta yashyizeho ry'abana bangahe oya guteganya ni uguteganya nyine menya ngo mbyaye mu gihe runaka hanyuma nteganyirije n'undi nzabyara mu gihe runaka sibyo ku buryo muri ya myaka yanjye nshobora kuzabana nzabyaramo abana batandatu ariko ari ibintu nateguye neza ari ibintu numvikanyeho n'uwo tubana kuko njya nkunda kubabwira ngo urugo ni kampani kandi kampani idafite business plan irahomba murakoze bakunzi ba iyobokamana TV murumva ibi byose planning familiari cyangwa kuringaniza urubyaro byose biri bukuza n'ibindi muri bya cya kibazo nyine buri gitorero ryakufasha mu iterambere ry'igihugu urumva yuko iso cyangwa umwanzuro tuba dukwiye kuri iki kibazo wenda cyo kuringaniza urubyaro ni ukuvuga yuko abantu bagomba kubikora biremewe nyine dukurikije ibyo abasesenguzi barimo babitubwiraho ariko ukamenya metode uri bukoreshe kandi n'abakozi b'imana bamwe bigisha nyine yuko kuringaniza urubyaro ari icyaha bakabasha gusobanura Kristo neza ko ahubwo kuringaniza urubyaro ari kimwe mu bintu bikontribiwa cyangwa bitanga umusanzu mu iterambere ry'umukristo ndetse no mu iterambere ry'igihugu muri rusange warusabye ijambo Kundi kare hari kintu nashaka kuvugaho nagiye bagiye kongeraho ibyo yavuze avuga ati nigisha abantu kuzajya mu ijuru gusa no kubitsa ubutunzi aho inyenzi zitagera hari kintu kare Andre yavuze mu Kinyarwanda kundi l'économie n'est pas seulement de bien matériel mais aussi spirituel ntabwo ubutunzi hari bigaragara gusa hari n'ubutunzi bw'ibitagaragara tugomba kumenya ko ubuzima bw'umuntu wenda ku bwanjye nabugabanyamo ibice bibiri kuko hari ubuzima bw'ibigaragara ubuzima bw'ibitagaragara iyo tuvuze rero contribution cyangwa se uruhare rw'amadini ntabwo turi burebe gusa ngo kuba produce amafaranga cyangwa atuma abantu bakora za kampani n'amasosiyete ahubwo amadini huyo rero ba menshi ajya mu buzima bw'ibitagaragara ajya kukubwira abakristo kwita ku buzima bw'ibitagaragara cyane kurusha kwita ku bigaragara aho icyo navuga ni uko umuntu ibyo byose ajya mu mwuka avuye mu mubiri ikibazo cyabayeho ni uko wenda imbere ari ku businzi imbere abantu bigishije abantu kuzajya mu ijuru ntibabigisha uko bazabaho mu gihe bazaba bakiri mu isi gusa ugahora witeguye kuba wapfa hari n'ubuhanuzi bwavugaga bati mukanya murapfuye bibiri bya gatatu wenda utarenzaho sibyo hari mu by'ukuri itorero cyangwa idini bikwiye kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 haje umuhanuzi aza avuga ati amaboko ya marayika aramanutse hari utabuzira ushobora kuba ari umwana noneho nkanjye nasibiye mu ishuri icyo gihe kubera kwanga nsa n'uwanze kwiga mvuga ati mbese n'ubundi ndiga iki ko amaboko ya marayika amanutse birashyuha cyane atamanuka kandi ngo namanuka ngo bibiri bya gatatu bizapfa
sizi nimuko bahanuzi ari njye ubuzi njenyine muri 93 ngurutyo oya nyuma ya genocide aho nyuma ya genocide ibyo bintu byadindije abantu bamwe bakajya banga no gukora bakava ati nubundi se kwa eh aho gimeruka ni meruka yo mu 2002 nibiki nibyinshi umuntu yatanga hinge mu byukuri mu bidindiza abakristo cyangwa iterambere ry'igihugu hazamo bene ibyo ngibyo byose warukomeje rero sasa wenda ukomeje kuri icyo kintu ntabwo uri buvuge ngo bari bavangiwe cyangwa bari bavangiwe ngo ibyo bahanuraga byarukuri cyangwa byarukuri ahubwo icyo bibiri ivuga ni uko ibyo kumenya ibihe n'iminsi atari ibyacu kuko imana ishobora kuvuga ati intambara ariko mu kanya abantu bagapfukama bagasenga iyo ntambara ikavaho ubwo rero wowe ngo utarakoze ngo kubera ko ngo bahanuye intambara kandi uzatangira kuvuga ngo ariko babantu ibintu byinshi ntangiye kugira umuntu witakana ikibazo na interpretation y'ibintu ni uburyo ibintu byasobanurwa uburyo abantu cyangwa se umuntu yabyumvisha kuko niyo bibiliya muri kuvuga abo bigisha bagatuma abantu bajya mu isubira nyuma ry'ubukungu reka mbyite gutyo ahubwo ubwayo niyo ifite ekonomi ya mbere igaragaza bibiliya niyo ekonomi ya mbere igaragaza ekonomi ku buryo bukomeye cyane unahereye no mu gitabo cy'itangira ibice bibiri umurongo wa 15 imana ikire mu muntu ubwayo yahise imubwira ngo ahinge akitive garde ahinge kandi arinde nuko ikimurema hari abantu hari ibyo bita presuppose imyumvire itari yo bivuga ko gukora ari umuvumo sinzi nimba mutari umuvumo ariko njye narabyumvise bati gukora ni umuvumo ni uko umuntu yacumuye ariko iki gihe imana iha umuntu akazi ko guhinga ubusitani bwa edeni no kuburinda no kwita inyoni amazina nabyo birimo imana yaremye inyoni iremye ibintu hari uruhare rw'imana mu bintu hari n'uruhare rwacu mu bintu iyo rero dushatse gufata n'uruhare rwacu tukaruha imana aho ntabwo bizumvikana hari umuntu kuko bibiliya iravuga ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yawe hari ibintu bibiri mu kinyarwanda ariko ndagerageza kubisobanura ibyo bita sanctifier ese de couvrir kwezwa ese de couvrir no kwisobanukirwa kwezwa bizaduhesha ubugingo buhoraho kwisobanukirwa bizatuma dutera imbere cyangwa se tubaho mu buzima twakagombye kubamo kuko umugambi w'imana ntabwo ntekereza ko imana ishaka ko abantu bakene nujya no kureba muri bibiliya urasanga batubanjirije barabaherwa urasanga aburahamu yari afite amashyo y'inka n'intama usanga yari afite abaja n'abagaragu ugenda ugere kuri ba elisa ngo eliya yamusanze ahingisha ibimasa ureke wumve tekinoloji ukuntu bo bari barateye imbere bibiliya ubwayo ikongera ikanavuga ngo nzabasukaho umwuka w'ubwenge ngo mubashe kumenya yabwiraga abisirayeli icyo gihe ariko twebwe nimba twizerera mu iyo myumvire nzabasukaho ubwenge mumenye gukora ibyiza ahabu n'ifeza ikindi kibazo hari umuntu numvise yavuga ko ibi bintu bya bibiliya by'inyigisho z'abazungu ngo ibyo bitudindiza njye siko mbyemera nongera mbigarukeho kuko njye nabaye muri togo no muri beni ni abantu bapuratika idini gakondo cyane ni abantu bagendera mu byo bintu by'idini gakondo kuraguza guterekera kugira ute ibyo bintu bimwe ariko baradindiye bitewe nabo indi myumvire bafite ikibazo ni imyumvire iyo ari yo yose kuko kuvuga ngo ibyo umuzungu yatuzaniye n'iyi kamera turi imbere yayo ni umuzungu wayizanye n'iyi myenda njye nambaye umuzungu ni iki cyose dufite kitari cy'abazungu ikibazo si cy'umuntu yakuzaniye ahubwo ni ukureba uko wacyakiriye uko wacyakiriye uko wakibyaza umusaruro kikakugirira umumaro njyewe rero ikibazo si nkibona muri bibiliya ahubwo ndakibona muri interpretation ikibazo kiri mu bapasiteri babisobanura nabi basobanura bibiliya n'abavugabutumwa n'abahanuzi nk'iki yavugaga ngo tamba isaka isaka yatumye abantu bace umupasiteri akaza akabwiriza ati ni ukuri ati dore tamba isaka wowe ukabyara we urumva ati imana iguhe isaka imana ibaha umugisha gutyo pasiteri ibyo bintu ntubizi mwiza ukuri ntabyo uzi ibyo bintu ndabizi tamba isaka ndabizi ariko reka ntere inyuma gato icyo bavugaga kirebana no kuringaniza urubyaro ntekereza ko uyu munsi umurimo ukomeye
abanyamadini n'amatorero bafite no kwigisha kandi kwigisha bisaba urugendo iyo uhuye n'umuntu wayobye ntabwo uhita umuterura ngo umusubize muri ya nzira yayobeyemo urabanza ukamubwira uti ngira ucaha ugire gutya rero hari inyigisho zabanje zabwiraga abantu ngo tujye mu ijuru ariko uyu munsi wa none hariho impinduka babonye ko abantu bakijwe ariko ntibajye mu ijuru bakabatwa n'umwuka w'ubukene kandi ibibakenura bihari hari n'abamisiyoneri bamwe babwiraga abantu ngo nurya inkoko urabika nurya ihene uzahebeba zahabu ni za shitani izo birahari wabona zahabu ukayijyana kwa padiri ngo ayihumanure akayihumana ngo amajya aribwa n'abapadiri ariko uyu munsi byarahindutse abanyamadini barigisha iterambere ry'abakristo kuko niba ufite abakristo bicwa n'inzara abana batajya ku ishuri bararwaye amavunja nawe ufite ikibazo hari umupadiri wigeze uvuga yuko umukene atazajya mu ijuru baranamwataka cyane ariko njye burya iyo byanarije mbona bishoboka ko atajyayo na perezida wa repubulika yacu yarabivuze reka nsubize ikibazo warumbaye umukene azajya mu ijuru ntabwo ikibazo ijuru ntabwo umuntu arijyanishwamo n'ibyo afite ndabyumva umuntu ashobora gukizwa ari umukene hanyuma yapfa akajya mu ijuru ariko biragoye gukizwa uri umukene nta kigereranyo kiriho cy'agakiza reka nkubwire Yesu yaravuze ngo biranagoye ko umukire yinjira mu bwami bwo mu ijuru aravuga ngo ni nk'uko izuru umwenge nk'urushinge wanyuzamo ingamiye ni ikintu gikomeye bivuze rero ijuru ryo ntabwo turiheshwa n'uko umuntu akize n'uko umuntu ari umukene ijuru turihabwa kubwo kwizera iki kwizera Yesu kuko yaravuze ngo ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo nawe ujya kwa data namujyana hanyuma kuba ufite ibintu ushobora kubikora ukazabona ingororano ziguherekeza ariko ntabwo agakiza kagendana n'uko ukize cyangwa udakize sinemeranyeho nabo ngo nta mukene uzajya mu ijuru kuko ntaho tubisoma tubona umukene yaragiye mu ijuru tubona n'abatunzi bagiye mu ijuru ibyo rero ni iyindi myumvire ahubwo icyo dukwiriye gukora ni ukurwanya ubwo bukene turi hano mu isi kuko niho dukeneye ayo mafaranga mu ijuru ntituyakeneye hari n'abantu bavuga ngo iyo utanze ngo mu ijuru ushyiraho itafari ryawe ntabwo mbyemera ntabwo nemera ko amatora ariyo kubakira itafari mu ijuru usaba wakisha amatafari hari abavuga gutya cyane reka mvuge kuri icyo wari uvuze cyitwa abantu babwira abantu ngo tambi isa ariko pasita agiye utarava kuri icyo ngicyo sindanyurwa impamvu ntaranyurwa dusobanurira abantu bamenye ukuri si byo ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari umukene njyewe iyo tuvuze umukene simvuga wa wundi ubasha kwiyishyurira inzu yo kubamo simvuga ndavuga wa mukene urara no muri rigori ndavuga wa mukene ugeze aho arwara amavunja ndavuga wa mukene utabasha kugura n'isabune y'ijana nyamara nk'aho umushumba we kubera ko ubundi bibiliya irambwira ngo umushumba aragirijwe neza si byo reka mbivuge agiye nk'umuntu waragiye inyana agenda aragiye inyana n'inka iyo nacyuraga inyana zishonje njyewe iwacu barankubitaga kubera ko nazikenesheje niba izo nyana wazikenesheje inka yakennye ntabwo itanga umukamo si byo genda agarukaho kuri wa mukene utabasha no kwibona ibyo kurya kugera ubwo ajya ku muhanda gusabiriza ntabwo uwo muntu azajya mu ijuru kubera iki afite amaganya menshi mu mutima we wowe urimo uraza umubonga aho wahaze inzira agera hariya urambaye karuvati wafunze neza urangizwa mwangu uwo muntu azajya mu ijuru uramucumuza nkuko niyo akubonye aracumuza nibyo ibyo avuga reka nyikubwire umukene akwiriye kwigisha ntabwo bivuze ngo akiri hahantu akunda imana wapfuye ntiyakizwa ateze yakizwa ati gute yakizwa agahinda konyine abafite jowe genda bimubwira nk'umuntu washonje umuntu wakennye reka mbivuge noneho agiye nk'umuntu wabibayemo iyo tuvuga ibintu tujye tuvugisha ukuri nageze igihe nawe urabizi wigeze kumpanurira mbwira ngo imana iragutabaye nawe nibanze yitabare nawe byarananiye kwitabara iyo umuntu uyu nguyu 2008 yigeze kumpanurira arambwira ngo imana iragutabaye ndayibwira ngo irantabara nayo ubwo ahita itabaye nabuze aho ndara ndimo kurara hanze ngo imana impaye inzu ubwo se yifite izihe niba
nibanze ncumbikire bivuze ngo naracumuye icyo gihe naracumuye kuko si nako nabyumvaga nago nabishyikiraga urumva ahubwo uriya muntu icyo akeneye ni iki kwanza abanze umufashe umuterure muri ya nzira wivuga ngo uramuyobora ngo nyura hanganyura oya muterure ubanze umutereke byibuze mu kazu k'icyumba kimwe na saro nurangiza umwere ku buryo azajya ariko yirobera ifi ariko mbere yo kumwigisha uko ayiroba abanze nayimuhayirye inzara ishire umuhakenda kinge kumbavu nurangiza ubone kumwereka inzira nyuramo kugira ngo abashe kugera ndeme ibyo bintu uvuga ndemeranya nawe jana uruhare rwa pasteur pardon urabisubiriza rimwe oya mbere yo gusubiza reka tubaze ubisubirize rimwe wenda na François araza kumwunganira mbaza ko ndifuza kumusubiza jewe nuko vanda banza turamaye kuvuga turikuva ku itorero na ikomana iyo tuvuze itorero tuba tuvuze ni nka institution igizwe n'abantu mu bantu harimo ubuyobozi noneho hakenewe kufungisha mu muryango gushyira mu kinyarwanda ra mikorere ikeneye amafaranga harimo abantu bagomba guhembwa ibyo bintu kandi akenshi tubona ko wenda bavuga ko itorero ridakora business ibyo bintu birahindukira bigaturuka mu bakristo muri ya maturo dutanga na kimwe cya cumi ariko ikintu ashaka kubaza pasiteri ni iki icyo kimwe cya cumi n'amaturo ni gute bihindukira bigakora ku buzima bw'umukristo wo mu itorero runaka okay urakoze cyane ubiza uyu munsi amatorero ayo maturo n'ibyo bya cumi bikoreshwa iyo mirimo mu rusengero hari abana barihirwa amashuri hari abantu bafashwa hari amatorero yubakira abakristo badafite aho baba hari abana bitabwo bakagurirwa za mitiweli ntabwo amaturo yose n'ibya cumi ngo biza bijye mu nda ya pasiteri gusa no birahindukira bikazamura na ba bandi batoya bakiri hasi hari icyo nashatse kumubwira mbwira ngo uriya mukristo winjiye akaguma kwa kundi akagumana ya maganya ntiwamwigisha gukora we pasiteri ufite ikibazo kuko mbere y'uko umubwira ijuru banza umubwire no gukira uwo mubabare yes njyewe abatabikora ntabwo nemeranya nabo kuko ndemera ko umukristo ashobora kuba umukristo mwiza kandi agatera imbere ikindi ayo maturo n'ibya cumi n'izindi nkunga n'indi mishinga itorero rishobora gukora ryinjiza rikora amatorero afite kaminuza kandi abantu biga muri izo kaminuza barishyura hari abatorero afite ibitaro hari amatorero afite za secondaire hari amatorero afite amahoteli hari amatorero afite amapartiment afite ibibuga ibyo afite amasara akodesha ibyo bintu byose byinjira mu itorero byishyura imishahara y'abapasiteri byishyura imishahara y'abakora mu itorero imishahara y'abarimu ariko kandi bikwiriye no kumanuka bikagera kuri wa mukristo wo hasi kugira ngo nawe akire rero ntabwo nemeranya ko wakomeza kubyimba mu ikoti cyangwa mu modoka ihenze ariko umukristo wawe ari hasi siremeranya nawe niba ubikora urakora nabi ukwiriye gukosora iyo mikorere yes ikindi abakristo nk'amwe mu matorero tuzi abakristo biga imishinga izamura abandi niba ari abacuruzi bishyize hamwe bakiga imishinga mito mito uburyo umuntu yatangira gukorera igishoro ku 200,000 500 n'ibihumbi 100 kugera uyu munsi twebwe turabafasha n'amafaranga makeya yo hasi ibyo bintu byose bigomba kuba mu itorero kugira ngo bibafashe rero niba uri pasiteri wowe ukavuga ngo mwebwe ni mugiye mu ijuru kandi ubayeho neza ni ikibazo burikunda yes nicyo nabivugaho ariko ijuru ryo ukennye akijijwe agapfa yarijyamo nuko akennye inyuma agakiza nimba nyine nanjye ndabyemera ukennye uki agakizwa neza yajya mu ijuru ariko biragoye ko ukennye ku rwego Ariane yabivuze yakizwa hari indirimbo sinzi korari yayiririmbye mwa hari indirimbo korari yayiririmbye sinyibuka neza kuko ndibuka ko nari umwana ngo urushyize kera ruhinyuza intwari ni iyihe korari niyo ngiye nyine urushyize kera ruhinyuza intwari iyo mburaye rimwe ushaka kumva ngo Imana iragutabaye nkakumva na burara bwa kabiri uti Imana irabizanye akenshi bakubwiye ngo Imana iragutabaye uhita wibaza kuri ubu bisanga biri imbere y'ibirenge byawe ukaburara rimwe ukaburara kabiri ni ukuri utangira gutuka Imana urumva icyo rero tugomba kurwanya uyu munsi jyewe narababwiye Eliane ngo ejo hari couple yansuye ku kazi wanjye irambaza ngo ni igishoro cyangwa he batangiriraho kugira ngo bakore batere imbere mu kuri
ubone iyo mabwira ngo ni miliyoni 50 ubanza bari kuzibona bitewe na apparence nabonaga yabo ariko narababwiye ngo ahubwo mbaza ngo ko mfita yangaya ni iki nayakoresha kubera ko giye yumbajije ngo ni igishoro cyangwa he natangiza mpita nkubwira ngo ni ijana kubera ko giye natangije igihumbi Anje na wati njewe nashakaga gutanga urugero wenda rwo muri bibilia pastor na pastor baradufasha urugero nashaka kuvugaho ni Yobu Yobu yari umukire ariko giye kiragira rakenawe akinana nabara aranarwara cyane none se ko muri yo dusoma ko bitagaragara ko byamubujije kubaha Imana ariko umugore we yaraguye umugore yaraguye ariko yobwe ntiyaguye donc birashoboka ko umuntu yakena akaba mu bibazo wenda ari ikigeragezo bakomeza kubaha Imana nagipfiriyemo akajya mu ijuru nge nuko ariko se ugira ngo yobwe se yakenye ku rwego urwo uko bibiri busobanura yarababaye cyane nyine yarajwe n'umubiri n'umubiri n'ibintu bimwe wenda n'ikindi kintu wenda kuri yobwe yobwe yakenye mu buryo buri planet ufite objective No kuvuga yari competition iri hagati y'Imana na Satani. Yes. Ntabwo yobwe yakenye kuba Imana na Satani bari bamugambanije. Niko bavuga nibyo. Mese ntibahuye bakamugambanira ati impamva kuba hano ukameza utya bakora kagambane ukomeza. Nibyo byari objective nibyo byavuga. Ariko we ntiyabimenye. Ikibazo si ukubimenya. Icyo Imana niba yari hanganye na Satani kuri Yobu Imana yahaye kuko Imana ari yigena byose yahaye Yobu imbaraga zo kwihangana kugira ngo idatsindwa Satani akaba atsinze Imana komeza urumva ni icyo ngicyo urumva eh reka ngaruke inyuma gato yakubye kuvuga mu mutse ni ntazaje mu ni nk'ayizuri kurwa nkaho muvuze oya ntabwo ari ibyo hari cyatanga cy'amafaranga cyangwa se ntabwo muri ndibubashe kubyumva ko umukene atazabumva ntabwo nshobora kubyumva ntabwo kondisiyo yo kujya mu nzu uko bibiri bivuga ukurikijwe neza kandi ndakubwira icyo njewe icyo ndi kuvuga ntabwo ndi kuvuga ko umukene atazajya mu ijuru ahubwo navuze ko bigoye ko umukene ake oya nuko kugora rero niyo ngiye gusaba shwe pastor subiza iki kibazo umuntu ngenze umuntu n'ubu ngubu ari hano mu mujyi ni umusaza mwiza cyane wambaye neza ubona ari smart kabisa yirirwa agenda asabiriza atwaye bibiliya gutya mu ntoki umwana wanjye wamfunguriye ko ngiye kuburara ngiye ubwanjye iyo duhensigaye mubwira ngo ngwino ngiye kuguha akazi oya ngewe ndi umukozi w'Imana Imana yampamagara kuyikorera gusa uwo muntu azajya mu ijuru aho ni iyindi myumvire ni cya kibazo cy'imyumvire na interpretation ya bibiliya uburyo batwigishije kandi ntabwo ikibazo ari uriye ikibazo nabamwigishije uko wakuze wenda reka ndetse reka nsubize icyo kibazo mwarimu baje kimukene uko bigoye ko umukene yajya mu ijuru uko bigoye ko n'umukire yajya mu ijuru dayimoni wo mu nzara ateye ubwoba ariko dayimoni wo mu murengwe we nawe ateye ubwoba na bibiri bwa biravuga yabwiye abisirayeli ubwo mbajyanye ikana nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe gukorera imana no kuyihimbaza reka nkuruze munyumve neza ikintu ngiye kuvuga hano mu rwanda nyuma y'intambara imana yageze gutya igihe umugisha wa koruta n'ibindi bintu byinshi ndetse bamwe no mu bahanzi reka tuvuge muri gospel imana igira gukira bazamura ibaha ubutunzi mbega ibakura ku cyavu bamwe batangiye gukora ibidakorwa kubera imana yabazamuye kubera amafaranga abantu batabagore abantu batabagabo kubera ubufaranga babonye bwo muri koruta n'ubundi none nkibaza umunsi imana igiye kujya ishobora kuduha diyama mu minsi iri imbere kuko byose bashobora ikaduha na peteroli ihagije none uretse no guta abagore tuzatana imyenda imyenda bazayigura rero ntabwo ikibazo nikibona mu bukene cyangwa mu bukire mu buryo bwo kubaha imana no kuzajya mu ijuru umuntu wese ashobora kuba inyangamugayo haba mu bukire kuko reka ngo tujye amafaranga ikintu cyose kiba kibi bitewe n'uko gikoreshejwemo ikintu gikoresheje neza kiba cyiza wagikoresha nabi kikaba kibi ndetse ndashaka no kubabwira ko nta kibi kiba urambaza ati si kibi kiva he ikibi kiva mu cyiza cyakoreshejwe nabi bibiliya iratubwira ngo imana imaze kurema ibona ko ibyiremye byose ari iki ari byiza bisobanura ko imana itaremye ikintu kibi ati kibi cyavuye ikibi cyavuye mu cyiza gikoreshejwe nabi kiriya giti adamu na eva bariye cyari cyiza kuko kiri mu byo imana yavuze ikava mu ni byiza ariko gikoreshwa imana yabagujije
bagikoresha mu buryo Imana yababujije kugikoreshamo. Ni nk'ibishingwe. Ubifashe ukabishyira mu murima bizafumbira imyaka. Ariko nubijyana ku burimi bizanduza uburimi. Umupanga yubonye kubera wakoreshejwe nabi urahahamuka. Sibyo? Ariko umupanga si mubi. Utema ibyatsi, utema n'ibindi. Njyewe ikibazo si nkibona mu bukene mu buryo bwo kujya mu ijuru no kubaha Imana. Ariko ndumva twabajijwe kindi twa kwigisha abantu uruhare rw'itorero kugira ngo babantu ariko rero nashakaga cyane cyane naringarutse kuri ako kantu namuvuze ko kujya mu ijuru kubera ko umuntu atunze cyangwa adatunze ni ibintu bibiri ari uburyo bwo kubaho cyakora nemera ko mu buzima bwacu ariko tugaragaza kwizera kwacu hari n'akandi nanjye nashakaga kuvuga mu byo Ariane yaravuze mu kanya umukozi w'Imana utwara Bibiliya ati njye sinshaka gukora ngo umukozi w'Imana umukozi w'Imana harimo uburyo bubiri no muri Bibiliya turabibona abakozi w'Imana biyeguriraga Imana full time kuvuga ngo ibintu byose arabiretse agiye gukorera Imana ariko tubona Pawulo yarakoreraga Imana ariko akabuha n'amahema Aburahamu nubwo yari umworozi n'ibindi ariko yari n'umucuruzi wa zahabu Bibiliya irabigaragaza uburyo yari umucuruzi wa zahabu n'amavuta Petero yari umurobyi Yesu yabanje kuba umubaji imbere ya ministeri ye rero umuntu ashobora guhamagarwa Imana ikamubwira ngo reka ibyo wakoraga unkure niba ari ijwi ry'Imana mu by'ukuri Imana iza providinga umushyigikira ikigaragaza yuko iryo jwi uwo musaza yumvise atari iry'Imana nuko ayikorera asabiriza ntabwo ari iry'Imana ntabwo bishoboka hanyuma rero hakaba uyu musara wapasiri dufite n'abapasiri ariko n'abacuruzi ariko aragera igihe agakora muri banki muri ministeri runaka ariko kwa bana full time aha hakaba rero n'abandi bari ariko ba full time nibande ni full time rero ni abandi Imana yabwiye ngo bazatungwa n'ibyo kugicane abo bazari abo ni bo baba batanga abo rero mbese ubwo yemerewe gushaka no kubyara azabatungisha iki abazabatungisha ibyo kugicanira bibiliya ivuga ngo ni babandi rero nibo bagwiriyemo babandi abantu bigize abafuru time abakozi b'Imana ngo biyi padiri nta mugore agira nta n'umwana eh padiri sagira umugore n'umwana aba mu kiriziya nta n'inzu padiri nta nzu agira aba mu kiriziya agaburirwa na kiriziya nta nubwo agira amakonte hirya no hino nk'uko jyewe nyikeneye konte wenda pastor reka dukoreshe bibiliya no kuvuga ngo abo bafuruta yemu tubona ko kera barabatanze niho bakura niho barabafuruta yemu kandi tubona ko abatanze nyuma yuko Yesu aza yabavuye bavuga ko buri muri wese afite uburenganzira bwo kwigerera hera urumva ubu ngubu rega nta nubwo yanabwo kunsengera kereka ngiye mfite imbaraga nke nka gusaba nifasha sibyo ariko nemera ko aho naba ndi hose nkaca bugufi nkasenga Imana yanyumva kandi kantabara none se niba wemera ko Yesu yabakuyeho ijambo riri muri Matayo bice 8 aho Yesu amaze gukiza umubembe yamubwiye ngo genda wiyereke umutambyi uture n'ituro Mose yategetse ribabere ikimenyetso cyo kubahamiriza niba Yesu yaramwohereje ku batambyi kuki atambwiye ngo genda akamubwira ajya ku batambyi Yesu yaratarafa reka icyo nyigusubirize abaze gupfa ngo umwenda wa Yesu sisa eri reka nyigusubiriza icyo ngicyo noneho giye nsubize nk'umuntu ya gisubira reka isagisubiza neza cyane reka nano gisubize Yesu yabivuze ibyo nyina yavuze yaratarapfa Jackson kandi abatambyi bavuyeho bavanyeho n'umwe n'icika ry'umwenda none uko uyu mwenda utabutse niko buri wese abonye uburenganzira bwo kwigererayo ibyo abatambyi n'ibiki n'ubundi buryo pastor ndaje gato ndaje nguhumwe pastor Jackson ni ukuvuga ngo uyu munsi dufite abashumba b'amatorero yacu twita ngo nibo ba full time nibo abandi baba ku rusengero tujya kwaturira tujya guho ngo badukorere ama deliverance nibo abandi bahora bicaye yo ku rusengero ariko bafite umushahara barahembwa turabahemba nta full time wirirwa zerera mu muhanda jyewe ni turabahemba abashumba ntabwo ari full time niba utarimitswe ukaba utarasengewe ngo ugende wicare hari uhabwe biro ku rusengero tujye tugusanga buri gihe ya maturo ntanga na cyacya 10 ntanga bakureho baguhemba ngo hari aba full time bakorera ngo hari aba full time bakora mu butayu ngo kanyari ugasanga iyo umuntu ngo niho mureka mbabwize ukuri hari n'abaza kwiduka ryanjye reka mbibabwire hari n'abajya baza kwiduka ryanjye ngo nkahita mbwa nisohoka
ndabasohora kubera yuko jyewe naje gushaka umugati hanyuma wowe wiruzereraniye bibiliya niba uri full time ugenda uri ku rusengero tuzagusanga ubu mushumba unahabwe umushahara menye nguhemberwa ukuri ndakimere kuri cyo cyo kuvuga ngo cyabatangiye ngaba full time Yesu yaratubanduye niko niko yavuze abatambyi bari mu rusengero ntabwo dushaka abatambyi bakanyarira no mu muhanda muri bibiliya hano mu baheburayo mu bice birindwi mu wa karindwi arabivuga neza ngo ntawahakana ko woroheje ahabwa umugisha n'ukomeye kandi muri twe abantu bapfa iyo bahabwa kimwe mu icumi nabo nari icyo gihe cyahawe uhamwa ko akoraho abahabwa kimwe mu icumi aravuga ntawahakana ko woroheje ahabwa umugisha n'ukomeye ikindi kandi muri twe abantu bapfa nibo bahabwa kimwe mu icumi abantu bapfa nibo bahabwa kimwe mu icumi ni ukuvuga abantu bariho kimwe mu icumi yego abantu bambaye umubiri mbese bambaye umubiri noneho rero definisiyo ubwo biratuma tujya kuri definisiyo y'umutambyi yego umutambyi mu isezerano rya mbere kuko sinavuga ngo ni rya kera kuko Yesu ntiyaje gukuraho ahubwo yaje gukomeza ubwo niko yavuze ngo ntabwo naje gukuraho amategeko naje kuyakomeza no kuyasobanura neza hato abantu batumva ko isezerano rishya nimba narihita rishya cyangwa se ni rya kabiri ubundi niko interpretation yakagombye kuba nziza hari isezerano rya mbere nta n'isezerano rya kabiri irya kabiri rero ryaje gukomeza irya mbere ntabwo Yesu yaje gukuraho ibintu isezerano rya mbere ahubwo yaje kurikomeza no kurisobanura neza umumaro w'abatambyi habagaho gutamba inka n'ibindi bintu byinshi kubw'ibyaha by'abantu no kuba ku rusengero no kwigisha gukora imirimo yo mu rusengero uwo wari umurimo w'abatambyi uyu munsi ntekereza ko umurimo w'abatambyi wahinduye indi sura kubera ko Yesu yitambye cyangwa se yadutambiye igitambo noneho ntihakibaho gutamba ayo mabwiriza n'ibiki ahubwo habaho gutamba igitambo cy'amaraso ya Yesu Kristo nk'uko ubwo yabivuze ati ibi mujye mubikora munyibuka gutamba igitambo cy'ukaristiya na divayi cyangwa se cy'amaraso ya Yesu Kristo n'umubiri mu yandi magambo muri make rero Yesu ntabwo yabikuyeho ahubwo byagize indi sura habonetse ikindi gitambo aricyo gitambo cya Kristo ubwe witambye ari naho yasize aduhaye iryo sezerano nk'uko dukwiye kubikora tugera dute tumwibuka full time rero nibitari full time ibyo ndabyemera ko umuntu ashobora gukorera Imana half time ni ukuvuga igice kimwe akaba akorera Imana ikindi agakora akazi gasanzwe rega n'ubundi rega no mu kazi gasanzwe gukora ni ugukorera Imana nabyo ni ugukorera Imana kuko gukorera Imana ntabwo ari ukubwiriza gusa gukorera Imana ubundi serivisi z'ibijyanye n'Imana for time na not for time so bantu njye nemera ko Imana ishobora guhamagara umuntu for time ku mpamvu zayo kandi nk'uko umukozi w'Imana bivuze Pastor Jackson Imana irakuprovayidinga Imana iguha ibyo ukeneye muri icyo gihe ni cyo umva ni ngombwa ko ujya gusabiriza cyangwa se nta muntu ngewe nabona ari gusabiriza ndabisobanura ngo mbwire ngo Imana aramubwira muri Luka Yesu akimara guhamagara ziriya ntumwa cumi n'ebyiri ntabwo uzongeye gusubira kuro urabyibuka ko na Petero yasubiyeyo agahebekera amafaka ye Imana igifunga rwose uburyo ushobora no gushaka gusubirayo bitewe n'umuhamagaro Imana iguhaye ibikaha Petero ariko atansiyo oya ibyo cya Petero umva Petero ntabwo yabuze amafi kubera ko yasubiyeyo yabuze amafi kugira ngo Yesu naza kuza jiste Yesu hari igitangaza cyagombaga gukora ni imbaraga z'Imana zashakaga umunsi Petero abura amafi reka mbabwire Yesu ahamagara Petero ngo uhereye umunsi ntuzongera kuba umurobyi w'amafi uzaba umurobyi w'abantu amafi yarabyumvise umunsi yasubiye amafi ntiyamwitabye kubera ko Yesu niwe muremyi wa byose asubira ku mafi re ntabwo icyatumye Petero abura amafi si ukugira ngo Yesu akore igita Yesu Petero yarasubiye mu muhamagaro utaruwe yari yawukuwemo yisubizayo ntiyashoboraga rero kubona amafi kubera ko amafi yari abizi ubwo bwato yuko n'urwo rushundura
uko nyirarwo yambuye bintu asubiyeyo biraho nanone kugira ngo byongere nuko Yesu yatanze itegeko ngo none nagurushundura amafabona kumwumvira bahemba barahemba ariko nakwirirwa uzere ariko ntagushaka kumwangura umufuru tayime uko guhemba n'utudahemba akambabwira ni ukuvuga ngo aba bantu mwita abafuru tayime ni abakozi bayo matorero uko nanyi uri umukozi wa kampani sibyo ntabwo ari umukozi w'Imana yego ahubwo wenda kubera ko iryo torero ari institution ministeri yayo ni kishinzwe gutanga kwigisha abantu ibijyanye n'Imana yangaje abakozi ari byo twawe rero tuvuga ko amatorero afite akamaro kanini mu gutanga cyangwa se mu gukontribua ku buzima bw'igihugu sibyo ariko abo bafuruta yemu turivuga bakera tumaze tumenye bakoraga iki bakoraga iki babaga bangahe sibyo ikintu cy'ambere tugomba kumenya nuko kera kugira ngo iyo wakoraga icyaha kugira ngo kikuveho bagutumaga inuma sibyo cyangwa se ikindi kintu kwangukiza ni umutambyi agitambye sibyo ni ukuvuga ngo ntago umutambyi ntago yabaga azi ngo kumusarakira abantu bangahe bari buze nizo numa sibyo yagomba kuhaguma kugira ngo uje wese amwakire sibyo none wenda sinzi wenda niba ari nabyo wenda Yesu yareze kuvuga ati subiza akantu gato muri Bibiliya gahise kaza nyine ndakibuka ndabareka nkavugiyeho turebye icyo gihe ukuntu abatambyi bakoraga ntabwo bakoreraga mu kavuyo niba Abisirayeli babaga bahawe umutambyi yabaga ari uwo ntabwo bagiraga umutambyi wo muri aha n'undi ubwo nirinze kuvuga amazina runaka dusomye mu bacamanza ibice bine nidushaka duhere ku murongo waho wa mbere Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini ngo nuko genda hera ku murongo waho wa gatatu kuko nkeneye kugaragaza umutambyi si nkeneye gusoma ibindi byo hejuru cyangwa hasi byo gutera ngo duhera kuri kabiri ngo nicyo cyatumye Uwiteka abatanga mu maboko ya Yabini umwami w'i Kanani watwaraga i Hasori kandi umugaba w'ingabo ze yari Sisera yari atuye i Harosheti aho abanyamahanga benshi bari batuye noneho tugere mu Bisirayeli turebe nabo rero gatatu Abisirayeli batakambira Uwiteka kuko Yabini yari afite amagare y'ibyuma amagana urwenda nuko amara imyaka 20 agirira Abisirayeli nabi cyane icyo gihe umucamanza w'Abisirayeli yari Debora umuhanuzikazi mukarapidoti yari atuye munsi y'igiti cy'umukindo wa Debora hagati y'Irama n'i Beteri mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu Abisirayeli bose bajyaga bamusanga ngo abacire imanza ni ukuvuga ngo ntabwo Abisirayeli bagiraga akavuyo kuvuga ngo bafite abacamanza benshi bafite abatambyi benshi babaga bafite umwe kandi akaba afite adrese y'ahantu bamusanga bakajya bahamusanga noti we kwirirwa biruka nk'amagenda nk'utagira ariko ntakibuze icyo cy'abatambyi ubundi ahazamo ibintu byinshi kuko kera n'abahanuzi barabatambyi uraza gusanga umugabo witwa Samweli yari umuhanuzi ari n'umutambyi akaba n'umutambyi kenshi ndetse akaba n'umucamanza zari ofisi eshatu ariko zihurira ku muntu muri iki gihe ibintu by'idini ikibazo kirimo byabaye competition ikindi binahinduka business hari aho numvishije uretse ko ndashaka kugira aho kubavuga ngo kugira abakuru pasiteri ntabwo bareba umuhamagaro urimo ngo ahubwo wishyura ibihumbi 500 cyangwa se 8 cyangwa se akakwimika kuri mwene wabo kabone naho utaba ubishoboye ikibazo rero cyateje akavuyo karemereye cyane ni uko hari abantu bafite uwo muhamagaro ariko haza n'abandi kubera impamvu z'inyungu runaka cyangwa se ikene wabo n'ibindi ntazi noneho bahabwa izo nshingano ariko atari bo bari bazikwiye noneho biteza akavuyo wa wundi nawe nimba ari umuhanuzi akaba n'umutambyi cyangwa n'umubwiriza butumwa n'iki akavuga ati no hari n'umuntu wambajije ati ariko se ubundi umuntu uhabwa icyacumi n'indwi kuko aho naho harazamo urujijo ni umutambyi bate se umutambyi ko ari umuntu wahoraga ku rusengero ategereje igihe cyose umushakiye ukamubona
ati none umupasiteri ujya kusenya akubwira ati simbari ati nta n'umwanya afite ati ubwo we ni umutambyi ati ngewe umutambyi wanjye ati ni wa muntu mpamagara igihe cyose nkamubona njya kugisha inama n'iki byose ibintu nk'ibyo kuri we niko abifata njye rero ntabwo ndi ndatekereza ko harimo ikibazo cy'umuntu ku giti cye ariko na organization ukiraho bibiliya ivuga ko igica igihe icya cumi kigomba kujya mu nzu y'Imana muri Maraki ni kwa bivuga Maraki gatatu ndumva ari gatatu aho na barazamo ngo inzu y'Imana ni inzu y'Imana uba buri inzu y'Imana kuko ku murongo wa cumi ngo ni muzane imigabane ya kimwe mu icumi ishyitse muyishyire mu bubiko bw'inzu yanjye mu nzu yanjye harimo ibyo kurya ngaho ni mubingerageneshe ni kuwiteka pastor murebe ko ntabagomorera imigisha mukaburaho muri kwisi ngiye ukintu mbona dufite muri iki gihe dufite ikibazo mu buryo bumwe cyambere dufite ikibazo cy'abantu ahaguruka akakubwira ngo numvishijwe imana impamagara ariko ntagire ubabwira ngo amubwire ati ariko sinzi neza ko iryo ribari ry'imana kuko Samuel yumvishijwe aragenda asanga Eli aramubwira ngo numvishijwe undi aramubwira ngo subireyo wongere ubwami ngo aryumva bwa gatatu bwa kane Eli aramubwira ngo iryo jwi ni iry'Uwite ngo muri icyo gihe ijwi ry'imana ryari ryarabaye mwiwe ariko kuko Eli yari akicaye muri ofisi yari azi uburyo imana ivuga aramubwira ati iyo ni imana iguhamagaye niyongera kuguhamagara vuga gutya mwana wanjye umuntu yumvijwe mu gitanda akabyuka afata bibiliya ngo yavuge ubuzima agasezera ku kazi ahubwo nta n'abasezera umushumba we nta nasezera umushumba we ntaki agatangira kuvuga ngo ngewe imana yampagurukije mu by'ukuri n'iryo jwi wumvishe ukwiriye kugira urirera ukubwira ati iryo jwi wumvishe batangira gutya niba ari imana yakubwiye reka tubisenge reka tubihe igihe reka tubihe umwanya jya kwiga babitwara gutya wijya ku muhanda ngo utangire kuvuga ngo abantu baragutwara bagufura kubera iki uhagurukije ibintu bikuri muri wowe ariko ntushaka ko wagira ubirera icyo rero ni kimwe icyo rero twe kukitiranya n'abantu koko bahamagawe n'imana bagahamagarwa n'imana uyu munsi wa none bashobora kuba badafite ofisi badafite n'urusengero ariko barahamagawe n'imana Elisa yakoreraga imana ubwo yahuraga n'umushune mu kazi ku rugendo akamwubakira inzu ntabwo akamuha n'ibyo kurya bahuriye mu nzira uretse mbanze soza aritegerezaho ngo uyu mbonye ko ari umuntu w'imana ushobora guhura n'umuntu akiri mu itangiriro ibyo afite bitaragira ishusho ariko ntibivuze ko imana itamuhamagara ntarabona icyicaro ntarabona umusozi akoreraho aracyashakisha aracyari mu kirere ariko imana yarayumvise rero Elisa ntabwo ariko byagenze Elisa ntabwo ariko byagenze aho ngaho ntabwo tubyemeranwaho rwose Elisa yari afite aho avuye afite n'aho ajya siko tubwirwa yari afite aho yavaga afite n'aho yabaga ajyanye ubutumwa ariko kubera ko icyo gihe nta modoka zabagaho nta ndege zabagaho yanyuraga umuhanda muremure akamara igihe kinini mu nzira yari akeneye icumi ntabwo uyu mugore wamugiriye neza yamusanze muri ofisi nyine simba ariko ntabwo ari icyacumi yari amushyiriye gusa kumugira neza ni icyacumi yari amushyiriye reka nkubwire yamukoreye ibirenze icyacumi umuntu aramucumbikiye amwubakiye inzu hejuru y'iye ngo akajya amugirira neza aramubwira ngo igihe cyose uzajya ujye ubuvuye hariya ugiye hariya ujye mu ivugabutumwa ujye unyura hano ubanze ukarabe ubanze urye uryame uruhuke icyo rero nshaka ngo pasita uvuga yuko Elisa yari ari mu muhanda agenda atagiraga aderese yari icyo nashatse kuvuga ko uyu mugore yamugiriye neza atamusanze muri ofisi ntago bivuze yuko umukozi w'Imana wese ukwiriye guhesha umugisha ari uko umusanze muri ofisi nta nubwo bivuze ko abari muri ofisi aribo bahamagawe n'Imana gusa hari n'abandi bahamagawe n'imana batarabona ofisi bakiri mu gutangira ariko abo ni abavuga butumwa saa batanu uyu munsi abicaye muri ofisi siho bahereye hari abahereye muri bisi hari abahereye ku muhanda hari abahereye muri gereza hari abahereye mu isoko imana irabazamura bari muri ofisi iyo basanga bari mu isoko wari kuvuga ko ari ingegera none se pasita none se umuguriye agacupa k'amazi kugize ikibazo pasita twe ntabwo icyo ari cyo kibazo dufiteho uwo muntu ari muri bisi muricaye kuko umuhamagaro wo uragurumana muri wowe ni nka kuriya mujye mubona nkora videwo nicaye muri business yanjye nkabwiriza cyangwa se nkajya no muri studio ya Iyobokamana TV cyangwa se nkanabwiriza nicaye ahangaha cyangwa se nkajya no kuri eglise cyangwa n'ahandi n'ahandi icyo gihe ntabwo bivuze yuko ndi umutambyi nta nubwo bivuze yuko ngomba guhabwa cya cumi n'iki byose ahubwo uwo muhamagaro ndimo
umuhamagaro ngugereranya n'umwana w'umukobwa uvuka akarerwa akagira ababyeyi bamurera bakita kureba uko ari makura ndibuka yuko umwana w'umukobwa nkurikije uko giye wacu umuco wacu uvuga umwana w'umukobwa w'imyaka 8-9 atangira gufata umwe yagakubura mu nzu ndetse agakubura n'imbuga ku myaka 12 batanya kwigisha koza ibyombo koza ibyansi kugira gute birahurira niho ndimo ngana bivuze ngo niba umwana arererwa mu muryango agera igihe akaba umwangavu iwo bagatangira kuba uyu mwana rero agomba kugenerwa isaha yo gutaha kuko amaze kuba umwangavu nadacunwa ngo ashyirweho n'igitsure azaba inzererezi azanakurana imico mibi mwivuga butubwa naho rero menya yuko umuhamagara ukurimo umeze nka wa mwana w'umukobwa ugomba kurerwa akagirwa inama akerekwa uko akerekwa uko kubura akerekwa uko yoza ibyansi nuko babiranga ku ruhimbi akigishwa uko bakamisha akigishwa uko batereka amata kugira ngo ejo nana b'umugore mu rugo azamenye uko afata urugo rwe n'umugabo we sibyo n'umuvuga butumwa rero cyangwa n'umushumba agomba kurererwa mu itorero nk'uruhinja akabanza agahabwa amata kuri bibero akazagera igihe bamuhereza igikombe akazagera igihe bareka kumunombera ibiryo bakamuhereza isahani akigaburira akazagera igihe noneho umushumba we avuga ati wow umuhungu wanjye Faranswa ageze igihe cyo gusengerwa ku budiyakoni umuhungu wanjye Faranswa ageze igihe cyo gusengerwa kwivuga butumwa umukobwa wanjye Liane ageze igihe cyo gusengerwa ku buyobozi runaka ariko mu nyigisho yahawe n'ababyeyi be kugeza igihe uzahabwa noneho igikombe cyangwa se inkoni y'ubushumba ariko wararezwe yego abo turabafite abo rero turimo kuvuga akatanye by'abashumba barimo kurera dufite n'abandi rero bahagurutse batavuye ku birenge by'abashumba abo nibo rero turimo kuvuga akakanya bameze nk'inzererezi Imana ibahamagara uko ishaka okay umwana yavuka ari kinyendaro cyangwa atari kinyendaro ariko ararerwa ntibimubuza nta mwana umwana wese utarezwe ahura n'ikibazo cy'uburere bubi ni nawe uzazana bwa bubandi bwa ariya iyi ministeri y'abahanuzi turaza kuyishyira irarererwa hehe mbere habagaho umuhanuzi mukuru akarera abandi bahanuzi nk'urugero Elisa yarafite abahanuzi bamureraga nabo yareraga nabo Urambaza uti iyo mpano y'ubuhanuzi yuraza kuyishyira hehe iri muri za mpano ziri mu itorero yes zirerwa n'umushumba zirerwa n'umushumba nubwo umushumba wa yaba atari umuhanuzi byanze bikunza arakuruta hari cyakurusha mbere yo guhaguruka kugenda bango zeze wa iravuze ngo banza urindire kuko hari igihe havuze eri wowe ukagira ngo ni Imana ivuze okay reka tugaruke rero kuri topic ntabwo n'uburi twagiye kure ibi byose turi kuvuga ni bijyanye n'iyobokamana nyine n'ubukungu niyo mpamvu twagiye muri byinshi tujya mu by'abatambyi tujya mu bya 10 n'amaturo ni byinshi kugira ngo tugende dukatakata nyine inzira zitandukanye kugira ngo abadukurikiye baze kubasha gukuramo ikintu gikomeye anje nakugarukaho nawe rero watuje cyane ibyo twavuze urabivuga iki uratugarura muri topic yacu noneho sasa rero ko mukanya turaho tugenda tunagana ku musozo nyuma y'ikibazo kimwe ngiye kubaza yego njyewe ibyo bavuze byose ni byiza kandi bijye biba ngombwa ko ibintu bisobanura yego gusa ngarutse wenda muri topic navuga ku kibazo cyari kumenya ukuntu itorero rishobora gutuma abantu basubira inyuma n'ibyo byose bazi basobanura iyo bitavusobanuriwe abakristo neza bituma badatera imbere uvuga nk'ibyo bya 10 gutanga amaturo n'indi ukwiye kwakira ituro n'ibindi iyo bidasobanuwe neza bituma abantu babikora nabi natanga nk'urugero ku muntu wenda w'umucuruzi ugomba kujya gutanga icya 10 tuvuge nimba yaturuje ibihumbi 100 akiye ibihumbi 10 yagiye gutanga icya 10 akibagirwa ko muri ibyo bihumbi 100 wenda ari naho hari harimo igishoro donc ni yasobanuriwe neza ko ibyo agomba gutanga ni ibyo kunyungu kunyungu urwango ni ibintu biba bigomba gusobanurwa neza nyine nabigiye kandi ibintu koko n'abantu bya byo ufata ibintu batatubwira muri tanga icya 10 kandi ari ya banki use wungutse hari ikibazo wenda nakubaza anje wenda kira nacyo kiri buze kugwa muri topic wenda yayituriho nyine y'iyobokamana uwaguha akazi urumva akaguha wenda kuyobora uruganda rukora inzoga cyangwa itabi wagakora cyangwa ntabwo wagakora urumukristo yego njyewe nagakora kuko nekereza ko wenda ndabanza kuvuga gutya
nje nizera ko buri muntu wese imana yamuremeye ikintu mu rurimi rw'icyongereza umuntu ashobora kwita assignment umuntu wese ntago yaremewe kuba umuvuga butumwa no kumuririmbya mu itorero hari uwaremewe kwiga akamenya ubwenge akaba comptable imana ikamushyira ahantu wenda kugira ishaka kugira ngo yerere imbuto abahari abo ngabo yahasanze ibyo rero ni mu bikorwa ngewe imana ibwiye ngo nje kuhakora nahakora nta cyambuza kuhakora ahubwo nyine itabikubwiye umuntu ahubwo nakazi mbonye ngewe nta cyambuza kugakora kuko nakazi gashobora kununga gashobora gutunga umuryango wanjye gashobora gutuma nera imbere kandi noneho nk'umukristo nemera ko hari impamvu nahagiye nta kintu kimwe gishobora kumbaho kubw'impanuka hari impamvu imana yemeye ko njyayo Pastor umuntu uvuga iki kuba Kristo bafite imyumvire yuko batakora mu ruganda rw'inzoga cyangwa mu ruganda rw'itabi ubavuga hiki urakoze cyane icya mbere umukristo ufite imyumvire yuko atakora mu ruganda mwiriye kubanza nkamenya ikigero ariho cyo gusobanukirwa ijambo ry'Imana n'amahame y'idini cyangwa itorero asengeramo kuko niba usengera mu itorero ritabyemera ukwiriye kutabikora icyo ni kimwe rero abavuga yuko batakorayo hari abavuga ngo njyewe nakijijwe ariho mvuye subiyo nakongera nkamera nk'uko nari mbese uwo ntarakomera akwiriye kugera ku kigero ashobora kuganira n'umuntu uwo muntu ari kunywa inzoga ariko wari kunywa amazi ni ukuvuga ngo ni ikigero atari yagera hakaba n'abandi bavuga ngo njyewe biriya ni iby'isi sinabikoramo ni ibyo kwa shitani ariko amafaranga ava yurayakenera kandi byose byizwa no gusenga rero ikindi ni ugukorayo ushobora gukorayo Daniyeli yaravuze ngo sinziyandurisha ibyo kurya by'ibwami ariko Daniyeli yarayoboye abapfumu yarayoboye abakonikoni yarayoboye abaragurisha ibicu yarayoboye abatera inzuzi ariko we yasengaga Imana ya Isirayeli we yari afite ubushobozi bwo kubayo agakora akazi ariko ibyo bakora ntabikora akaguma ku Mana rero sinzi aho uyu muntu afite iyi kapasite niba afite kapasite nk'iya Daniyeli yo kuba yakora aho hantu ariko ibikorerwayo ntase nabyo ntibimukurure akagumana umwimerere w'agakiza nk'uko Ange avuze agakomeza kera imbuto rimwe na rimwe abantu bakazanifuza n'Imana akoreho kugeza ubwo bayiyobotse wenda nk'urugero wenda umuntu akoze mu ruganda rw'itabi bamuhaye serivisi akoramo yo gutanga amatabi ari detaye wenda ku bakiriya binjiye mu gufata nuza akagira n'ikibiriti nyine akagwereza nyine tu nyine nakabara akazi nyine ko gukora mu matabi nyine murumva umuntu yakwitwaramo gutegwa na umukristo pastor njyewe ntabwo mbona mu by'ukuri reka mvuge gutya ni ikibazo gikomeye niba umukristo ibintu atemera ariho aradomeka itabi biramusaba ko ari ngoho aciyeho biraza kumusaba yuko umaze kunywa itabi amukenera ari mu kirere kitari cyo numva yasenga Imana ntahita ave ku kazi agasaba Imana ko yamuhinda Eric turumva icyo abivugaho kuko birakomeye niba asogongera kuri iyo nzoga kandi atayemera bikaguma bikamucira urubanza ikintu tugomba kumenya mbere yuko umuntu aba umukristo ni umuntu sibyo utunzwe n'inyama n'amaraso ukenera ibyo abantu bose bakenera kuba witwa umukristo ni uko wemera kristo gusa nta n'ikindi bivuze cyane cyane ko wenda kuri iki gihe usigaye ubona ko kwitwa umukristo wenda bamwe nabwo ari umuco tumwe kubera ko navukiye kwa pasiteri navukiye iwacu basenga bikagenda bakurikirana bikazizwa mbese igisekuru kikaba ari abakristo ariko ni urumaruma atari uko yemera ibyo abantu bakora cyangwa se akurikiza iyo migenzo y'amatora ariko hari ijambo uvuze ngo nta n'ikindi bivuze ku mukristo bivuze iki kwemera ko kristo ari umwana w'imana sibyo kandi ukemera ko yadupfiriye niyo definisiyo y'umukristo ni ukuvuga ngo nicyo bidutandukanira wenda ni ukuvuga ngo umwe ni umukristo undi wenda n'undi wundi ruhande wenda ni umuyisilamu undi wenda ni umubudiste sibyo ni imyemerere itandukanye njyewe ku giti cyanjye ndagaruka ku bukwe bw'ikana Yesu yarabwicayemo yari umutumirwa mukuru nawe ahari
barimo banywa inzoga none se vese inzoga zari zisembuye oke none niki nakomeza no kuvuga ako kazi ukora cyambere karaguhenda sibyo zari zisembuye karaguhenda kandi amafaranga baguhemba uriheramo umwana ishuri sibyo ugatunga umuryango wawe nawe ukiyandika mbese mu buzima busanzwe ukaba ese imana yakurakara kuko ako kazi ukaba ah ishobora kukurakarira no none se ubu eri uyu munsi nta kandi kazi ufite noneho nkaba mfite wenda hariya hoteli ikorerwa mama bi ikorerwa mu busambanyi ikorerwa mu butinganyi haje hoteli ishinzwe yes na hoteli ishinzwe oya jewe noneho ndumukomisioneri wabyo reka mvuga ngo ndumukomisioneri wabyo sibyo bakaguka mu hakazi kandi wowe eri kuri umukristo wemera ko kristo yagupfiriye wemera ko ari umwana w'Imana hanyuma ndaje ndakubwiye nteri hari ahaje umuntu haje umutinganyi akeneye umugabo bararana araguha amadorari 3000 ako kazi uzagakora kubera ko ukeneye gutunga abana bawe sibyo nibyo ngibyo hoteli iramutse ihari hanze zirahari twebwe hano hano wacu hanze zirahari igihugu cyarakifu leta narayifunze ubwo gusa ariko ni urugero yaguhaye ni urugero natanze ntabwo nyina ni urugero ariko ntibikorwa se kandi na hano mu Rwanda birakorwa abatinganye sano ntibari ariko ntago tubazi ntago uzabona umuntu aje muri iwe ariko barahari babikora ese tureka abatinganye wenda oya ni akazi naguhaye kuko uravuze ngo ari akazi kagusaba kudomeka iryo tabu karinywaho kubera yuko ugomba gutunga abana bawe bivuze ko wakwemeruka nasambana kugira ngo utunge abana bawe wakwemeruka nica nk'ubu reka nguhe urugero rworoshye eri ejo byabaye ntanuga ni nkuri irimo isakara kakanya sibyo n'umudamu turaturanye gihe waho ntuye twari duturanye n'abo bantu umugore yari afitanye ikibazo n'umugabo we ngo yamucaga inyuma ngo agafata amafaranga akayajyana mu ndayo yahamagaye musaza basaza be babiri na nyina baraza barafatanya bica umugabo we barangije bamushyira ahantu nyine ubwo ako kazi nkaguhaye ngo ngwino unyicire umugabo wanjye kubera yuko yanciye inyuma ndi buguhembe 30 million wakemera ukagakora kugira ngo abana bawe bige umva umubwiye Eliya iyo mvuga akazi njye mvuga akazi nk'umwekonomisti na ariko nako kari muri ekonomi please sinaguhemba se no icyo aho kari muri ekonomi kubera ko muri agitivite za ekonomi namwe uzabona ngo ubwicanyi ngo nakazi no kumwita bisakazi no kumwita bisakazi kumwita itabi riva mu ruganda sibyo n'inzoga ziva mu ruganda n'inzoga ziva mu ruganda ariko nta bwicanyi ni inkota yica n'imbunda yica biva mu ruganda ntabwo bikorerwa kwica biriya bintu nta kintu na kimwe muri ibyo uvuze gikorwa ngo gikunde kice byose bikorwa kubera izindi mpamvu iyo nkota ushobora kuyikoresha mu buzima busanzwe sibyo nibyo pastor mu buzima busanzwe ahubwo wenda cya kintu gihe ufite uburyo wagikoresheje icyo nicyo nshaka gusubiza sibyo kandi ubwo buryo wagikoresheje ntabwo bivuga ko icyo kintu cyose wakoze ko warugamije ngo gukora akazi kabyara inyungu iyo tuvuze akazi kabyara inyungu ugomba buri kwezi nta hantu hamwe uzabona ahantu bangaje umuntu ngo uzaze tugutuma kwica abantu ngo dufate umwanzuro w'iki umuntu uri kureba iki kiganiro akora muri hoteli akora mu ubwo ndavuga hoteli wenda yemera abantu ko baza gusambana abantu ko banywa inzoga bagatsinda niwe manager wayo uri umukristo wenda hari n'abakobwa basize nimero ati nuzajya ubona abakiriya ujye uturangira nyaboneka urumva manager w'umurokore ati uri hehe nguze nguhikiraka ko haje umukiriya ushaka gusambana uramuhamagaye araje parido gato anje yasabye ijambo kuva kare icyo njye nashakaga kuvuga ni uko muri bibiliya handitsemo ko byose tubyemera ariko siko byose bitugirira akamaro hari utuzi inyungu udashobora gukora kubera Yesu wamenye nubwo bwose wabivuze ko Eric yabivuze ko hari utuzi dukorwa ariko tutabarwa muri ekonomi gusa tuba duhari urugero mu bihugu byo hanze hari igihe twumvamo ibintu bitwa ngo ni mafia mafia ni abantu b'abakire kandi bafite ama business ariko atazwi kandi koko barakira bakubaka amazu bagakora ibikorwa bitandukanye ntabwo baza ariko nabajura icyo rero kisobanuye ko hari imirimo umukristo atemerewe gukora ariko ngiye ko wabambira
umbwiye ngo njye gukora umurimo wenda w'uburaya nshobora kubyanga kubera Kristo namenye ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo njye kuba comptable muri hoteli ngo mbyange umurago akugize comptable akaguha kondisi akaguha atirira abakiriya banje kugira ngo nabakiriye nuko mafite indaya cyangwa abagore bicuruza nkurabora nabo ati uri comptable ariko ni nawe ushinzwe guhamagariza indaya mu gihe abakiriya bazigutuma wabigenza uti uri umukristo n'imirimo yo kwicuruza eh sorry abakora umwuga wo kwicuruza sorry batubabarira batwumva ni imirimo ibiri itandukanye comptable ashinzwe kureba amafaranga yinjira nasohoka hari ibyo ngibyo bishinzwe abantu bakora kuri reception ngeze kuri reception bakambwira ngo ukora kuri reception uzajya wakira abantu n'abakumva conditions bari kumpa nizinyemerera kubikora nk'umukristo nasenga Imana ikampindurira akazi muri yara nabatireka mvuga ntekereza ko ikibazo kuvuga ngo gukora muri hoteli ubundi se hari ukora mu aho dukora hose hari ibibazo n'abakora mu rusengero habamo amatiku habamo inzangano habamo ubutaka habamo kwiba ibyo bya cumi mwavugaga hari igihe bidakoreshwa neza mu by'ukuri twese dukora ahantu hashobora kugera ikibi bitambyite gutyo rero ntabwo mbona ko kuba ukora muri hoteli bivuze ko ibikorerwamo ari uruhare kandi ikindi nk'uko Eric yavuze ibyo bintu muvuga ngo byo kuba umukomisiyoneri ngo wabicuruza cyangwa n'ibindi ndaguha urugero nta muntu ubundi ubuzima tubayemo umuntu arakubwira ukumva ko ibyo akubwiye uhamanya n'amarangamutima yawe ubyemera cyangwa ubihakana tureke no kujya mu by'akazi ntabwo ibintu byose umuntu akubwiye ari kubyemera nta n'ubwo ibintu byose umuntu akubwiye ari uko ari zo nshingano zawe ndaguha urugero muri hoteli imwe nakozemo ariko atari hano mu gihugu hegeze hafatirwa abantu bacuruza ibiyobyabwenge mu by'ukuri ngewe nta n'ubwo nzi uburyo ibyo biyobyabwenge byinjiye muri hoteli nta n'ubwo nzi umuntu badirinze nimba ari abasekirite nimba ari umuntu wo kuri resepsiyo mu bintu byinjira iyo nkuru iyo ikijya hanze nk'abantu banzi nk'umukristo kandi ari njye uyoboye hoteli bari guhita bavuga ati Francois burya ni bande ariho imana itubuza kugira ute guca imanza nta gakiza metere niko bajya bavuga bamwe nta gipimo cy'agakiza tugira kandi ikindi agakiza si appearance si ibi by'inyuma ahubwo agakiza ni mu mutima usibye ko n'umutima nyine wa mugani n'inyuma hari umuntu wambwiye ati Imana ireba umutima gusa ntireba n'inyuma ibyo ni ibindi bindi n'indi discussion ariko nakubwira ngo hari n'ikibazo cyo gupfundura ngo inzoga bahora bakimbaza mbese umushyitsi aze ngo nkamupfundura inzoga ngo mbakoze icyaha ngo si Imana yambujije ngo kongera guha umugabo wanjye inzoga mu rugo ngo kongera guha abashyitsi inzoga mu byo banywa ni iki niba hari buze na ya discussion ati Yesu ko yatashye ubukwe burimo inzoga ibyo nabyo ni indi verise ariko inzoga se ubundi hari ahantu handitse ko ari inzoga komeza inzoga ari icyaha ubwo hazamo ibindi ariko kuba ukora ahantu runaka haba mu ruganda rw'itabi cyangwa se mu ruganda rw'inzoga cyangwa muri hoteli ntabwo bisobanuye ko wakoze icyaha ntabwo ari icyaha kuri njyewe kuko niyo wakora mu rusengero ibikugusha n'ibigukura mu mwanya uramutse utabaye maso wahura nabyo Yes, bakunzi ba Iyobokamana TV reka tugane ku musozo w'iki kiganiro twavugaga ku bukungu n'Iyobokamana ngira ngo mwumvishemo ibintu byinshi cyane turimo rero tugana ku musozo nta kindi dukora ni ugutanga umuntu utumwe umwe maze buri wese agatanga umwanzuro w'ikiganiro reka duhera hanga nyaboneka twubahirize uwo munota urakoze cyane kuri iki kiganiro ni byiza umuntu ureba Iyobokamana tivaga kanya ari umukristo turamubwira yuko mbere yuko ajya mu ijuru aracyari mu isi turamwibutsa gukora agakorera Imana akiteza imbere akanateza imbere igihugu cye ndetse n'itorero asengeramo n'umuryango we muri rusange hanyuma uri muri situasiyo ari gukora akazi ariko mu by'ukuri kamugoye arasabwa kuhaba nka Yozefu yabaga kwa Potifari ariko abwira muka Potifari ngo icyumba cyawe sinkemerewe ibindi data yampaye ndabikora ariko hari ibyo ntemerewe nawe nk'umukristo hari amafakturi utemerewe gusinya
haramadiru temerewe kujama. Nibusa sigitana niwe mere kujama na nuwa mchiruje kuchirara. Ugumba kumenye imbago utako utarenga. Kubera icyo wemera kandi ukanagihamya ukabwira umuntu uti impamvu ibi bintu ntabikoze ni ukubera icyo nemera uwo nemera uwo namize ibi ni icyaha kuri njye simbyemerewe hanyuma mu gihe ugifite imbaraga ziyagushoboje hahagarara ariko niba ubona hakugoye mu by'ukuri nakugira inama yo gusenga ugasaba Imana ko yaguha kandi kazi ariko ntuhite usezera ku kazi ngo ukaveho uwo mushomeri murakoze cyane Jewe nifashisha cyane cyane Daniel uyu mugabo witwa Daniel ndamukunda cyane Sindi bugiye kuhasoma kuko byatwara umwanya munini ariko nabwira abantu ngo muzige iki gitabo uyu mugabo witwa Daniel bazamwiga bazige imibereho ya Daniel uhereye mu itangiriro rya Daniel ukageza mu mperuka yayo Daniel na Meshach na Shadrach na Abednego bajyanywe Babuloni ari abanyagano bagezeyo icyo gihugu cyajyaga ibintu bitemewe cyangwa ibintu bitemewe bamaraga ibintu bitemewe bakoraga ibintu bitemewe ariko aba basore uko ari bane bo banambye ku mana yabo kandi aho bari bafite itegeko ribabwira ngo nimutabikora no gupfa murapfa ndibuka yuko ugeze muri Daniel ndumva ari kane ariho cyangwa inyuma yaho gato niho bari abasore uko ari batatu babwiye umwami Nebukadinezari ngo Nebukadinezari we nubwo bavuze ngo nyakubahwa mwami cyangwa se Nebukadinezari we nubwo Imana itadukiza mu maboko yawe twakwemera tugapfa ariko nzi neza ko izadukiza amaboko yawe bemera kujugunywa mu itanura ry'umuriro aho kugira ngo bajye kwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami no mu itangira ryabo babajyana ibwami abandi bagaburirwaga ibyo kurya byo ku meza y'umwami harimo izo vino harimo ibyo kurya bitemewe bitatuye bitagize gute ariko bo baravuga ngo twebwe mutugaburira ibishyimbo n'imboga kuko bari bafite imyizerere ivuga ngo ibyo bintu sinemerewe kubirya ngo wabivuze neza anje ngo byose ndabyemera ko siko byose bimfitiye akamaro ngomba kureba ibyo akamaro nkaba ari byo mpitamo nkaba ari byo nkora kubwo kurinda ubugingo bwanjye murakoze yego njyewe ndagaruka ku cyo twaje tuganiraho tureba uruhare rw'amadini mu iterambere ry'igihugu nkaba navuga ngo uruhare rwa mbere rugomba kumvikana nuko amadini afite uruhare rukomeye cyane mu guhindura imyumvire y'abayoboke cyangwa se ari nabo baturage b'igihugu rero abigisha bagomba kuba nabo ubwabo bahuguye bihagije kandi bumva ibyo bigisha atari ugupfa gusa kumva ko wahamagawe ukahita ugenda ahubwo ugomba nawe kubanza ukihugura mbere yo gushaka guhugura abandi icya kabiri ikindi nshaka wenda kugarukaho ni ukureba nanone ntitwite cyane ni byiza ko tuzajya mu ijuru ariko ni ubuzima bwo mu isi nabwo tukabwibuka mu byo twumvira musenye cyangwa dushaka kwigisha abakristo hakabamo nanone no gukora ndetse no kumenya ubuzima bwabo buri wese akagerageza niba ari amakoperative niba ari ibiteza imbere umuntu wenda uciriritse ibyo byose nabyo bikajya biboneka mu nsengero ndetse no kubaka amashuri ibyo twavuze ndetse n'ibitaro n'ibindi byose bishobora gufasha abaturage kubaho ubuzima bwiza asante kwa Eric murakoze cyane ndumva mugenzi wanjye yavuze anje ibyo yavuze ni urwego rwa ekonomi rw'ubukungu kandi noneho ruturuka mu muryango uwo muryango ariwo ugizwe n'amatorero ni ukuvuga ngo ibyo avuze ni ukuri ariko ni inshingano za buri muntu wese niba uri umuyobozi haranira ko uwuyobora abaho neza nabaho neza igihugu kizabaho neza ni ukuvuga ngo ubundi hari mucyo tubara muri ekonomi hari ino bajya bita ngo ni amahozi hoti cyangwa se buriya ni ukuva umuryango si byo iyo tuvuze umuryango umwe twavuga undi muryango ukaba imiryango ibiri ihita ikora isoko sibyo iyo ukoze isoko ibyo bakoze umwe agurisha undi agura nibyo bikazagenda bikava ku rwego rutoya bikazagenda bikajya ku buzima bw'igihugu bikabarwa ko ari umusaruro w'igihugu muri rusange byavuye kuri wa muntu mutoya bivuze ko aho hantu hasi ari uwo dukeneye kugira ngo gutegura sibyo kugira ngo n'igihugu cyacu niba tuvuze igihugu tuba tuvuze umuryango nyarwanda muri rusange cyangwa se afurika muri rusange sibyo ejo cyangwa ejo bundi
tuzatera imbere tuzatera imbere tugere ku rwego rwo habandi bageze wenda abo tuvuga badusize muri za technology cyangwa se bafite n'ibyo kurya bihagije ubwo ni ukuvuga ngo ni uruhare rwa buri muntu wese ufite inshi buri muturage wese afite mu nshingano ze sibyo agomba kwigisha kugira ngo dufatanye kubaka ubuzima rusange n'ubugiro ibyo bagenzi banjye bavuze byose ni ukuri niko mbyumva urugero rwiza nakwifashisha Nehemiya atubwira ngo yabaga yubaka bamwe babaga bari kubaka abandi bapfukamye basenga abandi bafite inkota barinze ibiri kubakwa nkanatanga n'urugero rwiza rw'umugabo witwa Yosefu wahawe iyerekwa ariko rifite aho rihuriye n'ubukungu ubwo umwami yerekwaga inka zinanutse zirindwi n'izindi zirindwi zibyibushye zirindwi zasobanuraga imyaka y'uburumbuke izindi zirindwi zisobanura imyaka y'ubukene ariko nk'umukozi w'imana uruhare afitemo n'ubwenge imana yamuhaye nk'uko bivuga ngo nzasengesha umwuka ariko nsengesha n'ubwenge yaje gutanga igisubizo cy'ibyo umwami yari yeretswe avuga ko bagomba guteganya bagahunika kugira ngo mu gihe cy'indi myaka irindwi inzara izabaho igihugu kitazagira ikibazo rero mbona ahubwo abakozi b'imana ari abekonomiste ku rwego rwo hejuru kuko bagira revelation bagira guhishurirwa ibirenze ibyo abantu batekereza imana ibamugisha Tuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabashimiye cyane kuba mwakurikiye iki kiganiro cyavugaga ku Iyobokamana n'ubukungu twavuze ibintu byinshi bitandukanye ndumva nugikurikira neza uzabasha kuvanamo isomo rikomeye Imana rero idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera nibaho umugisha kandi iki kiganiro nukireba uri bukuremo amasomo menshi bye bye murakoze cyane